ndamubaza ijambo namubajije ko numvaga mbabaye ndamubaza senye buriya hari ukuntu ngewe nakwisobanura nibura kuri YouTube ngatanga ikiganiro ko ndeba nanjye bindenze ibyo uyu mugabo amaje kunkorera arambwaga ati nyine ubwo nyine urahitamo biterwa nibyo ugiye kuvuga ndavuga ni sawa arambwaga ati ngaho genda tugiye gushaka ikintu tubyohereza hehe mu rukiko babyoheje mu rukiko hashize nk'icyumweru kimwe gatoya bagutuma kuri Bukimihura ugiyeyo uhavuye gatoya Elize bahise bamutumiza nawe yahisaze wabwiye niki ko Elize bamutumiza cyangwa ahageze wabwiye niki ko ahageze yagiye yakoye kuko yarahageze barabimbye yahageze uhari yahageze ntareko yarahageze uri kurega umuntu akagira baraguhamagara baraguhamagara bahita bamwatira tugiye kubyohereza mu rukiko tugiye kubyohereza kumushinja cyangwa hari umuntu umwe mu YouTubers wahuriye na Elize Kimihurura ariko sinshaka kumuvuga hari umutubazi wahuye na Elize Kimihurura kuri Libu headquarters hari mu kwezi utekereza kwa 10 hari mu kwezi kwa mbere hari mu kwa 11 twaritabye mu kwa 12 kwa mbere n'ubundi kuri 10 mu kwa mbere njye aregeze cyerwa byibuka wiseka uri buka papa kingi aregana naze cyari Kimihurura ariko uzi ikintu cyane imbaraga cyo guhamagara umuvugizi umunsi bafata uriya mugabo ngo nibishaka nibishaka teoje nagiye kuri YouTube insanga bamufunze mpita mvuga ati nanye ndongera nshaka nimero y'umukuru w'umuvugizi wariyo ni muri icyo gihe ndakubwiza ukuri ni muri icyo gihe rwose kuko bwa nyuma njyayo nagiye bwa nyuma mperuka kuri Libu ku itariki ntibuka niba ari 7 zo kwa mbere yego ubwo bohereza dosiye mu bushinjacyaha bayohereje mu bushinjacyaha ncika intege amafaranga yaramaje kunshirana n'umushinjacyaha araguhamaganye umva se narimaje kugira gute gucika intege numva nanasaze numva ibintu by'Imana nanabiretse nanabivuyemo rwose natanye no kongera kwinywera icupa ndavuga ibi bintu rero nta bibazo nigeze mpurira nabyo bimeze gutya ahubwo ndumva nabireka nta bantu bagisenga umuntu ubundi Imana niba izaguha ubugingo iraguha nubese wababaye bikomeye cyane ariko wajya bamamagara abantu twasenganaga ntuzacika intege gyuza tujyane nanga ahubwo ati shamu byihore nuko atarimo hanyuma turihuse ugenza cyaha Rwanda Investigation Bureau dosiye yawe bayikiriza ubushinjacyaha ariyo parike igeze muri parike baba baraguhamagaye ndavuga ati ko se ko yavuze umuntu wamuterese hari umugabo utere tundi ndavuga rero mu byukuri ibi bintu nge nawe byabayeho ariko bimaze igihe ariko nago nawe umenye hanze nawe umenye muri komite kuko urumva byari byarangiye nanjye numva mbabaye numva atakakuhiye gukora ibyo bintu abivuge mu itorero baravuga ati ariko nawe akoze amakosa ntabwo ibintu yakagombye kubikora impamvu akoze amakosa aba yaduhamagaje tukareba igikwiye ibi bintu ntabwo ari byo baravuga ati ibi bintu ni shuwa ndavuga ati ni shuwa pe kuko hari ibintu by'amarikode byagiye bisigara muri telefone yanjye ibyo bintu bisigaramo rero ntago nenzi ko kazabivuga gusa impamvu ntabisibye telefone yanjye nuko yari ifunze nkimba narabisibye tujya nko ku ruhande turabyumva turi abantu nka babiri nta nubwo ari komite yose ariko abo mwabyumvanye nabo muri komite nabo muri komite bumva ko umuyobozi w'icyumba cy'amasengesho umuntu ukomeye mukiranutsi Afrika y'epfo nabo nyine bagiye kuyitembera nabo nyine bahise bagira amatsiko baravuga ati se ibyo bintu bibaho cyangwa urabeshya nabo nica ntago mbeshya gusa nyine ndumva ari nk'isi ngwiriye ariko nuba bibabaje ntacyo bitwaye yego barazumvise rekode mu gitondo babyukirayo babiri kwayirize bajya kumushaka bamugati rwose wahemutse ntago bira bintu wabivuze imbere y'itorero ati ibyo bintegara beshya ntibyabayeho bahita bambwira ati none se ari kumubona nabo baracyaduhakanira duhe kuri rekode urazibaha ndaboherereza ariko urumva nashakaga ubumwe ntabwo nashakaga ko ibyo kugira ngo babumvishe ko bihari mwiyunge nyine kwiyunge basi nanyirukane nabwo basa nanyirukane ariko atavuze ngo anyirukanye hari ikintu namukoreye barazifata barazimwumvisha kumva ko uri mwabeshyira Elize ari ukugira ngo umwifotorezeho ari ukugira ngo umuharabike cyangwa se twe turimo turavuga gutya bashobora kuvuga ko tumuharabika uyu munsi wa none bizera iki ikimenyetso simusiga ari wowe na Elize
mu rukiko cyangwa muri parike ni wowe wareze Elise ndiko rubanda tuzabaturemo ikazi oya ni nge wareze ni nge wareze Elise urasaba iki abantu Elise asengera bamuyoboka abwira ko ari umuntu ukora ibitangaza ubutumutanga nyuma yo kubona ibyakubayeho ubwo yenda ubutumwa ntanga abantu benshi bane yamabuye Rwanda yawe wa mugore we wa kigore baranuka ariko nibashaka wumva ukuri kuba ikinyoma kirubakika ukuri iyo kuje kuragisenya kuko aba yarangije kububakamo ikinyoma kugira ababyumve biragoye ariko umuntu wese ushishoza nabanza byumve ko uzahura nawe uzabimenya muri urwanda ara pasteli benshi haraho nagiye sengera beza cyane batari na Elise Elise nta hantu tuziranye mu rugo ni mu ruhengeri njya numva ngo we ntazi ni wabo ngo ntazi ni wabo kwahuye dusenga ntazi minyungu namukeneragaho kuko nari nkeneye gusenga ahanga hanice bajya bavanga imana izamana mbona bateye muri comment ntabwo imana izamana kuko Elise naramwihanganiye bishoboka kwashira kumugaragaza imana ntabwo izamana Elise nawe ukura rakuzaho yicaye kuko kuba natese ngo nakoze icyo cyaha kuba yenda nari kugikora nawe ngaceceka si ibintu bigaragara erega ntabwo imana yanga umunyabyaha kandi ntabwo uvuga ngo nimba warabaye inda cyane warabaye umusambanyi none se basi reka nemere ibyo byaha byose banshinje nari ngarutse mu rugo ngira ngo mbe umwana mu rugo none se nari numvise amakuru aturuka isi yoni umutima urarimba kuko namenye ko imbohe ziboe fata umwanzuro mbonye ndiyo nzira yagakiza cyangwa se waba uraye ariko reka tukubwire ngo imana ifite PS mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ubyemere ntubyemere uzabyemera ari uko PS yabonetse uvuga uti Pastor Claude yari yaravuze ko Imana ifite PS abari mu Rwanda rero ni nta gatatu ariyo diaspora mwese turabasuhuje tubahaye ikaze kuri izi cano uko mwazumvise banyirazo kandi ba representative barahari bizi cano ndamuru meze neza Pastor rekatse nkukwegera Imanuro TV ni gahunda na gahunda kuko ndabana nagiye kure kandi atari muze koroha cyane yego ariko tumeze neza ukomeza ikiganiro kandi ikaze n'abantu bagiye kubana natwe muri iki kiganiro tukabifuriza amahoro y'Imana tukabifuriza gukomera kandi ari nako dukomeza n'umutumirwa wacu uyu munsi tugiye kubana mu kiganiro ndamuru rero iki kiganiro ni ikiganiro kirimo ubusesenguzi budasanzwe ikiganiro ubona ko turi kumwe n'umutumirwa ku Ikaze TV si mushyashya ariko ahandi ni mushyashya Pastor Juste umeze neza cyane ndakomeye naze cyera meze neza aha areme yego turakwakiye muri iki kiganiro bambe murakoze cyane uzamure nk'ijwi kugira ngo abantu bumve neza nitwa Mukeshimana Vestina Mukeshimana Vestina yego utuye hehe ndo mu mama ntuye mu Karumuna Kabugesera yego mu Karumuna ubwo ni mu kagari ka Kanzenze umurenge wa Ntarama urahacumbitse urahacumbitse twese mu isi turacumbitse turabacumbitse hanyuma Mukeshimana Vestina ubwo twakoranaga ikiganiro ku Ikaze TV habonetse za komantari nyinshi abantu bibaza ibintu byinshi bitandukanye bamwe baravuze ngo uri indaya wagiye kugusha umukozi w'Imana Elise ubundi Elise mwamenyanye mute Elise twamenyanye mu Kristo kumwe tujya ku YouTube bisanzwe ukajyaho ugasanga umukozi w'Imana ari kuri YouTube ari kubwiriza ugafashwa nawe ukamuhamagara yego bangiza kumuhamagara ukumva ko hari ikintu kikubangamye mu mutima ugomba kuvuga uti umukozi w'Imana yafashe iki kintu abantu wo hepfo murasakuza yego yamfasha iki kintu nkabasha kukireka yego akorera Imana nkiranutse kuko buri iyo umuntu asenga gusenga ni ugukiranuka kandi gusenga kwiza no gusenga nta kosa nta cyaha nta kintu kimwe wishinja kuko burya igihe cyose usenga hari ikintu ubona kikubangamiye ku mutima ntabwo amasengesho wagenda ahubwo birutwa nuko wabyihorera yego mbere yuko uhura n'umukozi w'Imana Elise ubundi warasengaga ubundi narasengaga narasengaga nari umukristo kandi umwadepe niho nabatejwe
gusa nigeze kugwaho gato ntabwo ariko nanye mbona ko naguye ahi nacyo cyatumye muhamagara ariko amavi ntawe yari yunutse ntabwo yari yunutse urumva ngo niyo mwabwa ntimuzarambarara ijambo ry'Imana rarabivuka dukorana ikiganiro wambwiye ko wamenyanye na Elise wasengeraga mu itoro rya ADP eh nasengeraga mu itoro rya ADP icyo wakurikiye kuri Elise ADP itaguhaye cyari giki eh Elise hari ukuntu ajya kuri YouTube agakombye ukabona ari umugabo ufite amavuta ukabona ari umugabo ukubita nyina yumvaga ashwanya gusa muri make umuganya ashaka gusengera muri make ukabona ari umuntu ukabona aramutse agusengeye eh ninzo wahita uyigura cyangwa ugahita ujya mu ijuru udapfuye eh nicyo kinyo cyanjyanye yo namaranga mutima yanjyanye yo kuko iyo ari kuri YouTube abwiriza utuvuga uti uyu mugabo kabisa umuhamagara wamuhamagaye umubwira iki eh naramuhamagaye icyo gihe ndamuhamagara umva ari maze iminsi nsenga umwaka warurangiye ndi muri ADPR ya Karumona ndavuga inarakijijwe ariko nubwo nakijijwe harakanuka kansobye kukareka ntarareka yego mfite umuntu dukundana kandi urumva ni icyaha so umugabo wanjye sindi umugore we ahe naho ko abantu yari afite umugore oya nta mugore yari afite barakundanaga gutyo gusa ariko nyine afite gabone kuzibanira n'undi mugore nanjye ngakomeza ubuzima ngo mbese wamenye ko afite undi muntu bakundana urafuha oya ntabwo nafushye twa tubiziranyeho niba utarafushye se kuki ko nabwo urafite nari ngiye gukizwa kandi we ntabwo arakijijwe kwasangiraga n'inzoga mwasangiraga inzoga eh urumva ko hari igihe byagiraga gutya nkacishamo nkangwa gacupa hanyuma uhamagara Elise naramuhamagaye yego akubwira iki ndamubwiye niyo ndashaka kunsengera iki kintu nkakireka ubundi mu byitwa gusenga iyo ubonanye n'umugabo utari wawe n'icyaha cy'ubusambanyi ndashaka kunsengera icyo cyaha cy'ubusambanyi nkakireka wari uri kumwaturira eh niho kumwaturira nyine abarokore murabizi ni ibintu bisanzwe kuva kera navuka nasanze no mu cyaro abantu batura bakaturirana ibyaha kugira ngo ukizwe neza nabyibeshyaho rero ndabyatura ariko nkibeshyaho nyine amarangamutima numva kagomba kugira nk'umukristo nka baba kristo wo mu cyaro cyangwa baba pasteri n'ababishopu ariko nsanga nyine siko bimeze nageze mu rusengero wenda utarajya ko aho ukigera mu rusengero ukimara kumwaturira icyo kintu ukamubwira ko ari cyo ushaka gusengera duhe sample gato y'ikiganiro mwagiranye eh twagiranye nta kiganiro kirekire twagiranye ko nge naramuhamagaye ndabwo ati nagukunze nakubonye ku isarotevu yego ariko ndumva ashaka kugira ngo unsengere umubwira ko wamukunze wari wamukunze urukundo rw'uko yakubera umugabo cyangwa wari wamukunze urukundo oya nena mukunze nk'umukozi w'Imana ufite amavuta ufite amavuta yawe kurumva urugendo nari ndimo ntago rwa rw'amarariye ubwo numva gashaka kuva mu oya urumva wavuze ko wari ufite umuntu mwari musanzwe mukundana ari kumenya ko afite undi muntu bakundana w'umudamu yashakaga no kwikorera ubukwe wa musore rwose yashakaga kwikora ubukwe ushobora kuba warabonyereze rero ku Isaro TV uravuga ati nagukunze kubera yuko ntabwo waruzi kwereza afite umudamu ukavuga ati nagukunze oya ntabwo namukunze kuri ubwo buryo kuko ari kandi aribyo nari ndambiwe nari ndambiwe kubana n'umugabo ntashakanye nawe nkamuhamagara ngira ngo amfasha ansengera mbona imbaraga zo kumurekuza mve mu byo ndimo ninjira mu gakiza neza yego hanyuma umaze guhamagara Elise yakuyoboye ku rusengero aho yasengeraga cyangwa yakuyoboye mu rugo rwe oya yanyoboye ku rusengero aho yasengeraga igikondo karugira ahantu bita mukobwa itoro ryitwaga iki itoro ryari inkuru nziza ariko ni icyumba cy'amasengesho dufite cyari icyumba cy'amasengesho mwasengaga ku munsi wa kangahe twasenga ku munsi wa kabiri nibuka nagiye yo mu kwezi kwa karindwi 2023 ugeze ku rusengero wabonanye na Elise cyangwa mwamenyanye nasanze atarahagera ndahagera nyamara kumubona ndamubwira ati ni njyewe waguhamagaye waturutse mu Bugesera aticara ndagusengera urumva rero mfite icyaka cyo kumugeraho ngasengere yego turicara nko mu masaha sitangiye kumva numva aravuze ati umuntu wave mu Bugesera washaka kwihana icyaha cyo gusambanya rero yabivugiye public mu rusengero mu bantu neza mu bantu mu iteraniro rya saa sita saa sita surumva urusengero rwari rwuzuye twagiraga abantu benshi cyane no hanze babaga buzuye ariko icyo gisani zarankoze ngo numva ko ibintu namubwiye ari ibintu nabwo turi babiri kuko ndibuka icyo gihe nabimubwiye mpfukamye kumukeka ndangije gusenga ndavuga ati iki kintu nzakirekane ndafata telefone ndamuhamagara hari saa 12 za mu gitondo watashye se oya kandi najyayo utarajyayo mbere mwaturira utarajyayo wamuhamagaye umubaza aho urusengero ruherereye ngo ndangire hanyuma unamubwira n'icyo ushaka gusengera
eh nari nabimubwira ko nari nabiganirije urumva nta kindi kintu nari nta yindi nkuru nahise mubwira ko urumva nta kindi kintu namushakagaho nta kazi nta ki icyo nashakaga numvaga ari umukozi w'Imana ufite amavuta tugomba gusengana nkumva ko najya mu mavuta nka iranya nkajya nsenga nko kasenga hanyuma rero atangiye kubwiriza akibivuga mu rusengero akibivuga mu rusengero aravuga ati umudamu avuye mu Bugesera ufite icyaha cy'ubusambanyi eh yavuze ngo ushaka kwihana ubusambanyi ngo hari umudamu hamamagaye ushaka kwihana icyaha cy'ubusambanyi kandi arimo hano hanyuma wowe wahise wihana eh nahise ngira isaro zo guhaguruka mara nk'iminota nk'itanu narahaguruka bisubiramo inshuro nk'ebyiri ariko bimwe by'abarokore ngo nasone twararebanaga ari n'impande zanjye ndavuga ni bimwe by'abarokore ngo usibye isoni mfite n'izi byaha byanjye ndavuga ni njye wabikoze reka mpaguruke eh ndahaguruka nko mu iteraniro ariko nyine urumva ntabwo isoni zaburi imbere y'iteraniro ntabwo zabura aba yakwandagaje umaze guhaguruka se avuze ngo umugore waje kwihana icyacu ubusambanyi wavuye mu Bugesera wahise wihana icyacu ubusambanyi eh ntabwo oya ntabwo ngiye nabisubiyemo ahubwo wowe niwe wabikoze abisubiramo arangije aravuga ati ariko umuntu nk'uyu twaramufashaga yo yihanaga ariko numva ngize ipfunwe ryo gufashwa kuko mu kubaho kwa isi ndafashwa ngize ipfunwe ndavuga se ubu ntibagiye kugira ngo nje gusaba amafaranga wowe kwa imbura afashwa nese umugabo mwakundanaga ntabwo yagufashaga oya nese umugabo ni inshingano ze zari inshingano kugusabira n'umugabo ingabo ni umugabo ni inshingano ze zo kugufasha ndavuga uwo wa tekinike nyine wihanaga wa tekinike urumva ko ari ibyaha se urumva naramusabaga cyangwa yari impanguhe yari bazu yape naje bazu yari impanguhe kuko urumva ntabwo yajya mu rugo rw'umuntu mukundana kandi uzi ko abana bagomba kurya nawe agomba kurya agomba no kwishyura inzu yego ugeze mu rusengero niho yatangiye kugusabisha abizera ageze mu rusengero nibwo yatangiye kunsabisha abizera hanyuma byagenze bite duhe mu buryo burambuye barafashije batura amaturo nk'uko bisanzwe gusa nyine ayo maturo akimara kuyatura ntabwo yahise yabara ngo ngaho ngo mvuge ngo arayamereza ariko hari abantu bagize amarangamutima bahita bahaguruka nk'abatatu niba atari nk'abatatu umwe aravuga ati nanjye nk'umubyeyi mugenzi we kubera ko mu mwemereye isiyete agiye kumugura ikarita y'amazi undi w'umupapa arahaguruka ati nanjye hari inota bitanu mfite hano reka nyimuhe undi w'umusore baturutse hirya ati nanjye mfite bitanu reka mbimuhe nk'umuntu udafite akazi agiye kwifashisha ubwo bumvaga ko ayo mafaranga yenda batuye agomba kuyampa nkazakora iki nkazayakora avuze ngo bagufashe bamwe barayamuhereje abandi baca ku bandi urumva bamwe barayamuhereje batanga mu giseke batanga mu giseke abandi bayampa mu ntoki nyuma bamaze kugwa wenda tutarajya kure hakano numvishemo kiseta iseta byagenze biti iseta wari wayihawe nande iseta eh urumva nkimara kuhagera iby'iseta reka ngusubize narahageze akimara kumpagurutsa akimara gusaba amaturo yo kunturira yo guhoyira ngo bature ngo bamfashe yasabaga ngo bamfashe ngampa iseta nkorereho niko yakwibwiye we yavugaga ko agiye kuguha iseta yo gukoreraho noneho abantu bagufashe abantu bagira gute bamfashe yego amafaranga barayatanze kuko iseta arayimpa we yarayiguhaye iseta arayimpaye yayiguhaye hehe iseta yayimpaye ku rusengero ku rusengero mu mbuga iyo setera guhaye dusobanuye yari seta imeze ite yari seta yari imbuga isanzwe ugashyiraho amakarito y'amazi n'amaji kuko hazaga abantu benshi benshi bamubonye kuri YouTube murumva bagiraga icyaka muri make we yaraguhaye seta yo gucuruza abakristo be bazajya ucuruza ibintu nyine ku bakristo aguhaye isoko yaramuhaye isoko nta mukristo wari wemerewe kuza ku rusengero mu cyumba azanye amazi oya amakristo bose baguraga amazi aho ngaho ku iseta yawe rize yagushyiriyeho amazi nta muntu wazanaga amazi na ji babiguraga aho ngaho niba ari n'abashyitsi baje babiguraga aho ku iseta nta muntu wazanaga amazi hanze ubwo urumveriza amazi kuguhesha akazi aguhaye iseta y'urusengero byo babyita isoko pasta ugutsindira isoko niwe wari utsindira isoko ryo kugicuruza aho ku rusengero arereza uri guhaye njye naratsindiye isoko ko urumva n'abashyitsi barazaga ubwo amazi akaba nkamenya ngo baje nkagura amakarito menshi nayo kubasengera aho ubwumva niwe wayatangaga ubwo niwo batumaga yo gusengera yarazaga kugura icupa rya hariya tugiye mu ntuze ugereranyije n'uburyo wacuruzaga ayo mazi warungukaga ntabwo nabeshya narungukaga urumva ikarito niba narayiranguraga 9,000 cyangwa 8,000
hari gena kuragamo nka 12 niba nacuruje amakarita 5 si 15 se yego wenda tutarajya kure cyane cyangwa se tugira ibyo dusimbuka hari ikintu wenda wavuze cy'amafaranga abakristo batanze kuyahabgaho byaje kugenda bite procedure yo kugyangiriza guha amafaranga byaje urumva ntabwo ikindi damuru wibuke ko Eliza avuga ko atajya asaba abantu amafaranga mu buzima bwiwe yavuze ko atajya asaba abantu amafaranga bya bindi ngo amaturo mu rusengero ako kantu pastor Claude reka nkagusubizeho none se katajya asaba amafaranga hari ikiganiro yakoze ankoraho arangije ashyiramo undi umuntu warugiye kumwohereza amafaranga ngo yamuhaye nimero itariye yabimenye yabibwiwe n'iki ko yamuhaye nimero itariye niba atarashaka kumwohereza amafaranga kuri telefone yiwe yari ari yayamugurije cyangwa cyangwa yari amaturo reka twikomereze nibyo kandi ako kantu kanamuriye kuko amafaranga ngo arajya kujya kuri simukadi agashyana muri komanteri n'uwo muntu aramwandagaza ariko mu byukuri uwo muntu ngiye nimero yayitanze ndi hanze ayitanga atazi uwo mudame ikintu ayimwakiye nimba aribeshya mu mubare kumwe umuntu ibeshya umubare ntabwo yayimuhashaga amafaranga ayamwambure ahubwo ni kumwe ha muntu nimero wihuta wakibeshya mu mubare ikagikomereza kuguha amafaranga byagenze bite kugyangiriza aguha amafaranga yatanze kugira ngo utangire gukora amafaranga ntago yayamaye cyakoze ibyo 2025 narabicyuye kame murumva naranakoraga ntabwo nari kubura igishoro cy'amazi yego nari nsanzwe nkora usibye ko nari narahombye nga uguhomba bibaho nibwo hari uburyo wari yubatse nyine urumva ntago nagiye twaburaye kandi usibye no kuvuga ngo twanaburaye nari mfite n'ahantu ku ruhande nshobora kwaka amafaranga cyangwa yafata nayo amazi dovize aba nayajyana ayo mafaranga 20 narabijyanye ayandi yose nta kintu ugeze ubona oya ntago nigeze mbimubazaho nta nubwo iyo sije nahise nyireka nta nubwo yongeye kubivuga ntago nongeye kubimubaza yarakubwiye ati seta ngiriya eh satana navuye aho yayinyeretse yego uva ikindi urusengero icyumba cy'amasengesho bamuhereye ubuntu cyangwa yarishyuraga oya yarishyuraga aje kutuvuga ko babanje kwamuhera ubuntu nyuma yaho ngo baza kumwishyuza angahe bamwishyuza ngo 2200 urumva nyine yagombaga kubakuramo icyacumi cyo kuzagira ngo yishyure sare nabyo hari gihe bavuga ati hari gihe twangiriza ibintu by'abandi amarido ibirahure mugomba kujya mutura amaturo tukabona uko twishyura n'urusengero abakora amasuku amatapi y'abandi tuba twanduje kumfasha tukajya tubyishyura damuru yego ndagira ngo twinjire mu ndani mu kiganiro Elize urumva abantu bari bamaze kukumenyera ko buri wa kabiri ari wowe muntu ufite isoko ryo gucuruza amazi ryo gutanga amazi mu bantu baje gusengera muri icyo cyumba cy'amasengesho urumva bari bamaze kuba umwe wa ndani muri icyo cyumba cy'amasengesho bana musengera buri gihe rego urabara namusengera wowe iyo urebye hagataho ikintu cyaba cyaratumye wowe na Elize haba agatotsi niki cyatumye haba gatotse gatya yawe oya winyihutisha oya buretse oya nange ndibutse oya buretse oya buretse oya hari ikintu nibutse hari ikintu nibutse nyuma yaho rero sasa uva kugira icyo nibutse nyuma yaho twagiye vestir nibyarutse ikintu ahantu twinjiye nyirizina ahantu twinjiye nyirizina kugira ngo Eliza shore intoki mu gitsina ogiye kora umutumi gakari nguyu wahetse kwiga urumva ndimudashye wabuzwa gira kisafuriye iri kuziko ugiye kure aho byaje kugenda bite byaje kugenda bite reka tumumwanya aduhe inkuru byaje kugenda bite kugira ngo mbe natangaye nda nkubu nkabaga nicaye hano ikintu cyatumye wayivuyeho n'icyatumye ni setu yiva kuko uyu munsi ntukiyikorera uyu munsi sinkiyikoreraho yego byaje kugenda bite akiza amezi 6 ntakiyikoreraho yego byaje kugenda bite ko mwari mubanye neza imbereho ako zamurijwe nawe uravuga buke damu eh ko bari babanye neza afite akazi afite byagenze bite yego urumva twaje kugenda naje kugira gutya ndakora yego ndangije gukora amazi amezi nk'abiri mbora umwana ubura ngeze mu rugo nsanga umwana yabuze nsanze umwana yabuze urumva ni umuntu mukuru ari ku rusengero nk'umuntu usenga ndamuhamagara yego ndamubwira mukozi imana nabuze umwana mumfashe gusenga arambwira ati si umwana yabuze ati ndabwira nanjye nasanze umwana ntawe uhari uko icyo gihe nta mukozi nari mfite no kuvuga ngo ubuzima amafaranga nakoreraga ni make ubundi nari nsanzwe ntunga abakozi ariko mboye amafaranga ni make ari make ndavuga intireka twikontrole tumenye uko tugomba kubaho tunabana mu managing turi managing noneho umwana mbasigara abana babiri mu rugo njya ku kazi ngiye ku kazi abana b'abahungu barakubagana umwana w'umuhungu akubaganye yibagirwa gutaha
yibagiwe gutaha yibagirwa ko ntahabwishe murumuna aragenda araryama we yibagirwa gutaha yibagiwe gutaha basanze itarariri kwaka aravuga ati mama ntiyatashye rwose pe niba yatashye namubwira ko nahoze he ahita yifatira inzira ngo aragenda aragenda ariko umutima w'umubwira ati ngiye kwa papa ariko urumva ntiyarasanzwe ahazi ntiyari no kwamenya bwari bwije ntiyari no kugerayo n'amaguru umwana mubuze ahashize iminsi nk'itatu ati se nanu umwana ntaramubona arerize arerize ndabwo umwana sindamubona ndumva nasaze rwose pe iki ntago ari Imana ya mpemba erize babarira umfasha gusenga ndumva no rwose nazikoreye umwana nimba yapfuye basi niba ari ntumbe nyibone ko ndibuka icyo giye namubaje ijambo rikomeye ndamubaza erize umwana w'imyaka 10 aramutse apfuye abona ubugingo cyagera numvaga ndi mu gakiza eh nari nkarimo cyane kuko numvaga neza ndimo pe cyane arambira ati umwana w'imyaka 7 cyangwa umuntu cyangwa 10 ati uko bisa kose nta kimana yamuhora nta cyo yamubaza ndavuga cyane nubwo yaba yapfuye ariko dusenga basi ni ntumbe nyibone naragiye arampamagara arambira ati noneho tega moto arerisa ntabwo nari imazi arandangira mbanza no kuyoba nayo bangeze aho ngaho iwe mu rugo aranyobora ndahamenye nagezeyo nsanga abana batatu muri studio ya Isaro TV yiwe arababwira ati musoka tujye gusenga muri cyagihe wabuze umwana umwana bagiye gukora ikigano cyo kurangisha umwana ndibuka iki gitayero cyo ramfite mu isakoshe Iyo kugira kuje gukora ikiganiro cyo kurangisha umwana cyangwa yimugiye gusenga. Kwa tugiye gukora ikiganiro ariko urumva no gusenga byarimo. Byari birimo. Kubera nari mbabaye. Nari mbabaye n'umutima urushye. Ubwo ni impamvu wagiye. Umwana iminsi 3 ntago ari ibintu byoroshye. Ibintu bikomeye cyane. Ibintu bikomeye. Ukira uvesti. Igitenge kwa rugifite mu ishakoshi hano umwana muto wari uhetse ngo ari bukunyari agire gute. Uyu mubyeyi agenda n'igitenge gihe cyo. Oya kera hari. Bazumve. Kera hari abakobwa bajyaga gusura abasore basiraga igitenge mu ishakoshi na mayo ya kabiri. Iyo shakoshi bayitaga ndarara. Reka ngusubize aho hantu. Umudamu wese ugiye mu cyumba cy'amasengesho yaba yambaye neza yaba yambaye nabi. Atwara igitenge. Kubera ko umwana ashobora kugutkoraho atango wajyanye cyangwa se wafata umuntu akaguciraho igitenge se n'umuyaga ku maguru umuyaga ushobora gukubita imyenda wambaye gutya ariko igitenge wagishyizeho yego dukomeza nyakuri ahora ni igitenge ari umubyeyi aragihorana aragihorana ugeze muri studio dukomeza tubwire ubwurumba twageze muri studio akimara kubabwira ati mugende ngiye gusengera umuntu tujye gusenga twageze marambaza ati warose iki ndamubwira ariko narose ibintu narose umugabo naturiye aza mu rugo kumbwira ngo turyamane ati nti ati ninde se ntoya ntabwo umuzi warotenye kumubwira kariho urumva erega buri umuntu mukuru wowe wari warose wewe kandi bafite n'igitinyo ntabwo ahita umubwira ibyari byo wowe niwe naye narose ariko nza kubisobanuza inzozi umuntu uwo muntu arambwira ati ucunga neza uwo muntu nimba mubonyaza Imana iri kukwereka ko ntagakiza gahamya afite arongera asenga kabira asanze kabira arabumbura amaso ati mbwira uwo muntu ninde warose ndamubwira ati no nyanceke kase numve ijwi rambwe ngo mubwire ngo ni wowe nahise mubwira ngo ni wowe ahita vanga ngo ni njewe nti wowe ati se wari wangiriye irari cyangwa se wari wankunze ndamubwira rero mu mibereho yanjye sinyangirira ry'abaga ubwo muri gusenga ngo mwayimwaje mu twatangiye gusenga ndambwaga ati jya ntago bijya bimbaho gusa nubwo nabikora ntabanza gushyiramo n'icupa yego ntago nge ntago ibyo bintu njya mbitekereza ngo mbone umuntu umve ndamwifuje wapi ati ati sawa turasenda umuntu utambiro wa kabiri urashize numva atangiye gushoka hasi mu maguru ati mu izina rya Yesu imyuka yose ngiye kumva numva intoki no mu mwikaso ngo numva none muri stagisi ngo ba kanikanga mita mbumbura amaso ndamubwira ati oya nta kinyabwo cyamuhanze byibuze ngo aceceke oya urumva hese mfata intoki ndamubwira nti gusenga tubireke nintegeza se ninacitse maze nka gatatu ntarya kuko najya kurya bikanga urumva umuntu wabuze umwana ndamubwira nti tubyihorere ahita bihagarika ashaka kugusambanya wanabuze n'umwana nari nabuze n'umwana ni ukuri nari nabuze umwana iminsi itatu byari gukunda
abagabo ntago nakuno muteye ntago nza bukuno abagabo muteye nani mpuwe ese wenda manza umugabo ugeze kuri rangi ngo ntampu wagira nta n'ikindi kinatekereza ariko buriya urumva we warubabaye we ntago yarababaye ariko wa mugane ariko se nti wagira ni muwe ku muntu wagutabaje koro nta nubwo wagira ni muwe ku muntu wagutabaje acu mugane ngo nyine inkota uyifashe kiride nyine umupfunga herera nahanuka ese ndibuze umupfuri ufata hanuka ndibuze kubaza muri uburyo igihe mwarimo mumurasenga we mudu warurimo wowe ibyo watekerezaga niki wumva ari gushora izo ntoki aho hose ahera ku magoro ahubwo yazishoyemo kabiri kose cyangwa mureke oya yarazamutse arazamuka arumva nk'umuntu muri gusenga yavuga utenda arakoreza arimo arakora ku mpande nyine yarabimenyereye no mu rusengero kunasengeraga abantu akajya mu mabere agakarata imyuka mibi ati abazimu bageze mu mabere ariko akubita kandi kuri kamera ataba diamond bageze mu mabere yarakubwaga ati se turajya kuri kamera niba tutari buje kuri kamera tubyihorere eh yarabimubonzaga yutajya kuri kamera ntiyagusengeraga kandi iyo batangiraga gusenga hari giye bamwe bajyagaho ariko nk'ibyo batashyize bimwe akabikuraho nyine ariko nyine kuko byabimenyerewe ko yatubwiye ko gusengera umuntu akumukora ahantu hose abadiamond bashobora kuva hango bakajya bashobora kuva mu musatsi ngo bakajya mu birenge kuko hari n'abagabo babwira gati mukuremo inkweto yego nti n'amasogisi mukuremo eh nuko nyine mitamitekereza ariko numvisha ageza muri sagise ndavuga ntabyo tubyihorere ino cyo azashyira mu gitsina kugira abantu batumva icyongereza ni mu gitsina kugira wenda abantu wa mugani batanabyumva babyumve neza babyumve neza barimo barantera amabuye ariko nibareka kuntera amabuye naje ahambabaye ntabwo naje kuko yenda ni gukora amafaranga cyangwa kuko yego hari uwanguze cyangwa kuko hari amafaranga mwanyishyuye nagahinda n'umubabaro uriya mugabo yarambabaje kuko ngiye numvaga nkeneye gusenga kandi nkeneye Imana ngiye navukiye mu rugo rwa Gikristo kabone nubwo umwana agenda akananirana ariko ntago yibagirwa data ni umutambyi mama wanjye ni umutambyi wari wabaye umwana w'ikirara wibutse kwasa ndabyemera nibareka kuntera amabuye kuko ibi bintu bimaze amezi atandatu mbimubikiye iyaba mvuga ngo nashakaga izindi ndamu cyangwa izindi nyungu ako kanya nari guhita mbishyira hanze ariko naramugoragoje bishoboka ngo ndebe ko twabirangiza nk'abakristo biranga akomeza kunyanika kandi bitakabaye ngombwa utaragira aho ngaho ikigano mwana gikoza cyo kurangisha umwana ikigano twagikoza cyo kurangisha umwana nyuma yuko muhakaniye nyuma yuko muhakaniye birangiye ikigano cyo kurangisha umwana kirakorwa umwana yabonetse nk'izisaha umwana yabonetse mu buhe buryo rero umwana burya ntago yigeze arenga ahantu biti gahanga igahanga hari ribu hafi aho gato tutaragira aho hari akantu ko kuba barasohotse muri studio basanga umudamu wa Irize yateguye ku meza umudamu wa Irize oyaho wabugiye kure aho niho tugiye kuva twerekeza umwana aboneka icyo gihe ntabwo babateguriye amazi yo gukaraba Erize niwe wagiye azana ibiryo nari ngarambwa ati garuka gerageza urye ndambwa se ndabishobora ko numva nta mbaraga mfite nkaba numva sinzi ukuntu meze arambwe ati rya ndagusenye ndambwa nshora kurya bekanjya mu nda kubera iminsi maze ngenda nta narya arambwa ati rya nutabirya nubirya bekakurya mu nda ndagusengera urumva nko kwa nanga no mu gikoni cyangwa byari mu cyumba ah ngo nzaho yabikoye yinyabinyabije hanze nk'iminota mike cyo giye ari pate jone niba nini bikiye yasubirwa niki katakarabye kandi yaragiye rese umuntu akabije ntuburi kumureba yaragiye agahita azana amasahana abiri yanjye niyiwe nariye muri studio ikibazo ubwo bugari se oya ni mu bavuye muri studio erizinga ba mugapangu kari minze giri inzu yo kubamo ninzu ya studio ubwirwa niki niba tarakarabye aho yagiye guterosa gakoza mino kiya gatayana nako yakarabye uko bundi ngena namwitegeza vata ariko se uyu mu pastor wundi uwo uyu mukoze w'Imana bintu bunda nakomeje kubitekerezaho ngiye kubona mbonara nariye ndavuga se umukozi w'Imana ubu ni urukundo gusara ndavuga niba ari umugabo wawe ntiyavuga ati kajya gukora ibintu ki turaplika ibiryo turarya hari umugani abanyarwanda ba kera bajya baca ngo umugabo yariye indaramabuye ko yari amaze gushora intoki mu gitsina cyawe agakoza intoki mu bugari akaba yaraburiyeho na ya gahunda atakarabye kucyaho gutamwigarure nyirizina ubwo se wamwigaruye kubera indaramabuye urumva se twarumvikanye aho ngaho cyangwa twahise tujya imbizi kuko nditakoze yego reka atuze kutugeraho bya kugira ngo atandukanye ndabwo rugeze ikinyarwanda kubera yuko urumva kera hari igihe umugabo
kujya ngo umugore ngo yigarurire umugabo yafataga ubugare akabushyira muri gahunda kwa technique ngo oya bira nuko besha ntabwo barakora nibyo abanyarwanda bavuga n'abanyarwanda bacyasa ubu harabakoreye baza ugese hari cyo bita ngo nindara mabuno urumva ahubwa ubwo bugari ariko se nari giye kuvuga ngo Elise waramyigaruye ariko urumva yashoye intoki mu gitsina we nta mu we nta utarabaho oya nta mu nta urumva nge urumva nashaka gukizwa urugwa nabibeshye ariko ntabwo warugi ufite umutima wo gushaka ntabwo nari mfite umutima wo gushaka umugabo ubwo nari mfite umutima wo gushaka Yesu wowe subonye ubugari Elise atakarabye wewe kukiwemeye kuburya kandi uziko atakarabye kandi Yesu twarasangiye cyangwa azanye isahane byinshi mfati yanye mfata ni yego gisahane byinshi none subwo ntiyakatishije intoki igipande kimwe handi kimwe ne kandi pate jone bakoresha bakoresha umuke byose bacyaba ya nta kimuke byo by'ikigari se yego burariye ikomeye tubwire ndanje kurya ndagenda ariko angejeje ku irembo ati se bite araguherekeza aramerekeza amaraje komerekeza nditara ariko nta handi kumwibazaho nyine ariko ndavuga nti satani tera kwinshi ashobora kuba satani agiye kumurwanyiriza kuri nge kuko nsanzwe nzika senga reka ntere kubigena intambara karakeye umwana barabahamagara ku Isaro TV bahamagayirize twabonye umwana mwarangishije ari hano kuri Libo ya Gahanga Elise yahise amamagara arambwira ati umwana bakubwe ko yabonetse ndavuga ati nange ari telefone nangeje kumpamagara arambwira ati none se urajya kumufata namwe ningiye kujya kumufata arambwira ati se waretse nkaza tukajyana mukajyana kuri Libu ya Gahanga ariko akubwira wowe uturuka mu Karumuna hani Bugesera ibugesera na waturuke igikondo muhurire igahanga kuri Libu yego namubwira se ko ngiye ari hafi ya Gahanga waretse ngiye nkajyayo basi ni umwana nasanga hari bakamfuga ariko umwana namubonye ko ntacyo marije kumenya ko umwana hari ibyo bakora byose urumva arambwira ngo batangwa nabi ngushobora kujya wenyine bakakugwa nabi reka ngo werekeze mu kugira ngo nabise kubereke ngo wenda ngo kuko nataye umwana ngo ari mu rugo wenyine ari mu rugo wenyine yego ariko urumva birumvikana cyangwa yenda ngo wenda bakava ati umwana washobora kuba wari wagize gute waramutoteje ibyo ntacyo bari gutwara nibyo nibyo yambwiraga mbese ndavuga nti ntacyo reka ngiye wewe wabitekereje niki akubwiye ngo aze mujyane naye nabitekereje ikise namvuga numvaga yuko ari umutima mwiza ari umutima mwiza yifitiye wo gufasha ariko ndatekereza mpita ntekereza ibintu byabaye ejo muri studio byari byabaye muri studio ndavuga se nk'umuntu w'umugabo wabandi ndamujyana kuri Libu tari umugabo wanje se w'umwana hari ndamujyana gute ndavuga nti byihorere n'ijyana arambwa ati ndaje hoya tundaje tujyane nanga ngenda ntamubwiye isaha ya mpaye ndamwihura mpita ngenda aho yakubwiye ngo ari mu muhanda arimo araza ngo ntajya nyara ku muhanda ntajya yihagarika ku muhanda hari ryari yaragiye ntabyo mvise muri rekodi nyine nabyumvise nanye niyo mpamvu hari ya ngo yavaga mu mujyi narangije kubona umwana ari kumpamagara sinzi n'ibindi bintu yambwiraga ngo by'inkweto ngo byo gusenga mbwira ngo hari igihe ngo abakuroze mubwira ati reka ntago bandoze ni icyo gihe byabaye ngo ari kuva mu mujyi ari nabonye umwana ari kumva ati se mumeze neza umwana ameze neza ambaza n'ibyo byizo nzoze tubisubiramo naho wagiye kuri bubona umwana nagiye kuri ribumbona umwana umwana mujyana mu rugo urumva hari n'abagenzi banjye bari bamaze iminsi bazi ko ndi mu kababaro nabuze umwana barampamagara reka tukugurire fanta tunyuze umwana ahantu nyine mu rugo ahantu hari akarimantasiyo babagurira fanta n'undi murumuna we twigere twageze no mu rugo nka saa kumi n'ebyiri Elise muri kuvugana icyo gihe cyangwa ntabwo namuparitse gusa yaje kumpamagara ndamuruboretse gato tubanze twumve hano atubwire Vestina hari abantu benshi bavuga ko amajwi ari hano ataraya Elise cyangwa se atari Vestina ubwo Vestina ese wenda akaze kubanza tubwira aya majwi twumve Umutima uturinje ukansimbuka ngo ubwa uranyishe umva ndatitiye
ntago nzi impamvu kuburyo nshobora kuzajya kubikora n'umuntu mubeshya nk'igihe kinini noneho ubu ngubu mana sinzi ko nabitinyuka kumba ntekereza noneho ngo biransubize inyuma ibyo bintu mbitekereje umutima uhitunja nkumva ubwoba buranyishe umenya uko byaje reka twizeze abantu ko aya majwi tuyashyira mu kiganiro baribuze kuyumva ese cyane mwabyumvise aya majwi ndabasaba mwese muyashyire mu kiganiro yose uko yakabaye hagati na hagati kugira ngo abantu bayakurikire aya majwi ni ayawe aya majwi ni ayanjye n'ayayirize niyo twavuganaga nijoro yaragusabye aho ngaho akubwiye ngo uretse gatoya umwana yamaze kuboneka bageze mu rugo uyu mudamu yageze mu rugo yavuze ko mwahageze nka saa kumi n'umwana n'ebyiri twahageze nka saa kumi n'ebyiri iri joro nibwo iryo joro ry'umwana yabonetse nibwo yaguhamagaye nijoro uwo munsi warenze yahise ampamagara iryo joro yego yarahindisha aguhamagara akubwira mu kisa cyose yarampamagaye atangira ambaze iby'izo nzozi ndamubwira ati ariko iby'izo nzozi tuzihore kuko numvise nta kintu zivuze nimba ari nabyo atari nabyo ntabwo mbizi ariko nuko nazikubwiye ati se umuntu wazisorotoje ntabwo ari umuntu w'inaha ndamubwira reka umuntu ni umwana wo mu majyaruguru kuko urumva iyo yumvaga ashobora kuba afite ikibazo ko uwo muntu yaba amuzi ariko ndamubwira nti ntabwo ari umuntu w'inaha ariko mu by'ukuri ni n'umuntu w'inaha nuko nagiraga ngo dukomeze tubane neza atikanga nta rwikekwe hanyuma akubwira iki sasa muvuga n'iki arambwira ate se ati ubundi ngusabye wanyuma ndavuga ngo nabikora arambwira ati ejo burya ngukubaganira nahise numva mbishaka ati ni nayo mpamvu buraranze kuguherekeza muri studio ati nanze bura kuguherekeza mbishaka ndavuga nti ni byo se ati se wowe wumvisha umeze ute ku mutima nawe se ubundi numvishe meze ne arumva nawe gutekereza ibyo bintu n'ibibazo by'umwana nari nifitiye ndavuga ni ngewe numvishe nta kintu bintwaye numvishe ari nyine ari ibisanzwe ati burya ngewe nahise mbishaka ntabwo yakubye naramukupaga akongera akamamaga iryo joro aramamaga nk'inshuro nk'umunani aragenda agera mu rugo hari n'aho yageze niba ako kantu nari agafashe simbizi agera no ku mugore aramubaza ngo sheri ngo utetse agafiriti turi kuvugana ubuhehesi ariko bivuga by'iki gihe n'ubuhehesi kiri kubwira umugore ngo sheri kandi kiri no kumeheta ariko nyine nanga kubikomeza ndamwihorera arakomeza ajya mu nzu ageze mu nzu urumva ageze avuganye n'abana ariko barambwira ati ngaho buretse ndaje ngo uhamagare ndaryamye n'umunaniro nari maze iminsi maranye iminsi ntangiye gusinzira numva arongera arampamagaye ati erega ntabwo byoroshye ntabwo biba byoroshye aterega n'ubundi satani yamfashe ntabwo n'undi yanteye ntabwo wanyima ndavuga nti ntabwo naguha ntigusa simbizi ishobora kuba naguha kuko nabonye ugira keya nawe urumva ntabwo mbizi ntabwo simbizi ntabwo mbihamya pe ni kuko rero ntikubera nanakijijwe ibyo bintu mba numva rwose bitakunda mba numva ko byanansubiza inyuma kandi sinshaka gusubira inyuma yego mu gihe wamubwiraga ibyo ise turacyayikoreraho satana nkiyikoreraho ikiyikoreraho yego komeza utubwire noneho ate aterega ntabwo wanyuma ati ntabwo wanyuma ndabizi buriya urabizi ariko ndumva ari ibintu bikomeye nibwo yakubwira ngo ari kurama yakomeje aho twagiye dukupana mpamagara mukupa mpamagara nkupa mpamagara ageze nyuma arambwira aterega irari rya ntamfashe ati se ubu ntiwanyohereza amafoto yawe ndamubaza se nicyo yamusabiye ifoto warayarongora se yagusabaga amafoto wambaye ubusa ntabwo yamusabye amafoto gusa ntabwo yavuze ngo urampaye wambaye ubusa cyangwa oya ntabwo yaguhamagaye videwo koro nta videwo koro ariko umuhamagara videwo koro nta telefone ya videwo koro mfite iyo telefone ya make yari ifunze nanubu iracyafunze nanubu iracyari buroke usibye kuba nayitabiraho gusa agira umugiranneza rwose uyigufungurira oya si ibyo ntabwo aribyo turiho reka tubireke nabyo ntabyo ntacyo mba mbona iyo bari kurareba ikiganiro ngo baje gusaba amafaranga ngo baze gusaba inkunga ntabwo ari inkunga ntabwo ari amafaranga ibingibi nabikoze kugira ngo umuntu wese abibeshya ku muntu ngo arakijijwe
kugira akanguke mu bwongo yego komeza ikintu cyatumye mbikora hari buretse manda tubwiye gatoya damu ihangane damu ihangane turimo turabariza abantu damuru ntabwo ari inyungu zanje si inyungu zawe turimo turabariza abantu hari abantu bavuga yuko waba wara recordinze Elise uri gatumwa hari umuntu waba wara gutumwa reka nkubwire Pastor Cro Elise sinigeze mu recordinga mbishaka kuko iyo mu recordinga mbishaka twavuganya amasaha nk'atanu byose mba narabifatiye hamwe ahubwo nyera mfite telefone ifite ikibazo yari make bayiboroka harimo record urumva n'amashuri nifitiye ni make kujya muri telefone ngo nsiba muri code ntabwo ari ibintu byari binyoroheye izi record wazifashe gute izi record ukuntu zagiyemo nibyo ndi kukubwira telefone yari kuri codingaga ariko ngiye kuko nzi ko iri codinga wari codinga ubishaka oya kandi mu bwango byari birimo muri make byari birimo muri yo telefone abantu bazi telefone za make barazizi yo hamagaye biri record hari igihe byiri codinga iyo uzi kubikuramo kabikuramo ngiye nabyo narinzi bayifunze birimo ariko hari ukuntu nabona guhamagaye ngakanda ahantu kuri recorder kugira ngo ibintu turi kuvugana bitajyamo kurumva twavuganaga n'ibintu bitari byiza nta message mwamwandikiranye na Elise message ntago zabura ariko ntago twandikiranyeza urukundo ngiye izo namwandikiye n'izo namushwiburizaga mubwira ko bitakunda muri telefone yawe kuko niyo kuri ya make make ubiramutse ifungutse izo message umuntu ahita zibona ntago wazibona uzima utazibona se hari ibintu byinshi n'amanimero byiwe uko byamamagaraga byajyaga kuri rikodi baje kuzidufungurira nk'amezi nk'abiri ngabanya ibintu byarimo hatazagira umuntu nyiha ibyo bintu akabisangamo nkuraho bikembishyira kuri memory card kuko twari dufitanye urubanza atarava ku izima urwo rubanza tube tubyihorera ngo tugire gute ngo tusabane imbabazi izo zindi nzikuramo telefone isigara harimo utuntu ibintu bike kugira ngo hatazagira umuntu ujyamo agasangamo ibyo bintu nk'umuntu ufata yura ngo ngiye gusenga kandi bazi ko nakijijwe n'ibyo byose nabiretse uzayifata agasangamo ibyo bintu nicyo nikangaga yego komeza tubwire aho byageze kugira ngo umubano wa Elise akomeje kugutitiriza akomeje kugusaba ku bintu uri kumwangira byaje kurangira bite yaje kurangira rero hari umudamu munyabubirigi wari waje ku rusengero ubyitishimisha mubiri yari yagiye gukora igikorwa cyo kumwisa yani prince king uwo mudamu munyabubirigi rero w'umubirigi w'umubirigi aza kuzana n'igitenge byinshi ku rusengero aravuga ati mudamu w'umubirigi abiza aje ku rusengero arangije akuramo n'igitenge ati nawe mudamu ucuruza amazi mu muhe ndagifite cyiza cyane rwose nareba n'iki kiganiro ndamushimira n'ubwiriza gisebeje ngo navuze ngo nzagitwika njya nyambara arangije uwo mudamu aza no atatanga nimero hanze aza kumana nimero ye atanze nimero ye nyuma yaho twaje kuganira yaragiye mu bubiriki yarasubiye mu bubiriki ariko hari undi mudamu twari twaraganiye w'umuhanuzi kazi arambwira ati ko mbonye ahantu usengera umugabo wawo ari umuhehesi ati mpevesti na bite ndamubwira rero ibintu ubonye bishobora kuba ari byo uyu mugabo yaje kumeheta ariko mu by'ukuri njye nta kintu nigeze mutekerezaho icyo cyaha sinakihana kuko sinigeze ngambirira gukora nawe icyaha ndamubwira rero n'ikimenyemenye pe telefone yanjye ari utuntu tw'uduce yagiye mufata nk'abantu b'abadamu bicaranye ari babiri uwo mudamu w'umunyabubiri yaza kumpamagara turavugana turaganira tuganira iby'ubuzima waba usanzwe ariko arambwira ati mfite urubanza nakunda kujya gusenga buri munsi mu butayu nta kazi nari mfite nikora akazi ko kujya gusenga tugasenga bisanzwe arambwira ati ko ndashaka kumuhuza n'umudamu n'umuntu uzi gusenga aterize urabona ntabwo ari umuhanuzi nubwo adusengera ati rero wamuza n'umuntu mudamu yashakaga umuhanuzi ngo arafite urubanza mu bubiriki umuhanuri basengana haba arashaka guhanura ntihago mbizi komeza tubwire urumva arangije uwo mudamu fata mugeni nawe sindi buguhe nimero z'umuhanuzi sindi bufate nimero yawe ngo nyihe umuntu ahubwo wowe ndafata nimero y'uyu muhanuzi aze kumpamagara hari umugabo w'urindo uzi gusenga nyitransifire hehe nyitransifire mu bubiriki nayitransifire kuri ntuza kuri watsapu icyo gihe make yanjye bari bayifunguye ufata nimero y'uwo muhanuzi uyiha wa mubiriki nyiha wa mubiriki uzi impamvu nabikoze narabuze atazavuga ngo wagira ni nk'imana imana buriya izi ubwenge igiduha ni ubwenge urumva iyo mubuka nari guhita nirukanka nkashyira wa mudamu w'umuhanuzi wo mu rwanda ariko sinigeze mbikora naramubwiye ngiye kuyikohereza n'umukene wawe uzamuhamagara kandi ntuzamubwire ko ari njye wayiguhaye wowe muzaciringe ku byanyu gusa
narayi transifiye iyo atamukenera ntago ari kumuhamagara yaje kumuhamagara hamagara wa muntu hanuzi wa muhanuzi yari umudamu nawe cyangwa yari umugabo yari umudamu yego barasengana barasengana aranga kumubwira umuntu wamumuhaye ariko bigeze nyuma akaza kumubura kwera kwa umudamu yari umuturage nkabije umuturage cyane yamubura kuri telefone arambwira ati noneho jyayo umuntu njyayo ndamugenye rero umuntu uje guhamagara ho hanze ninge waguhuje nawe ndashaka ko muvugana aragushaka yakubuze yego ati nta kibazo turabaravugana bakimara kuvugana hashize iminsi nk'ibiri umunyaburi yarambwira arampamagara arambwira ati rero hari swari nshize kuri telefone wa mudamu wambwiye ko afite utwana twinshi reka hari swari namushyiriye ashobora kutabireba ngo abimenye muhamagare ngiye namubuze ubimubwire yamushyiraho isukari igihumbi yamushyiraho ya bibiri simbizi abantu b'ikigereyo ntago mbizi niyo n'uwo mudamu nawe niba ahise avuga ati uyu muntu ashobora kujyamo amafaranga vesi na karakara ntabyo nzi umudamu rero atangira kumwinjirira kwinjira uwo munyabubirigi cyane amwinjiriye cyane ntago nzi ikintu baje kubikurizaho ntago nibuka ahita amubwira ati ariko Vestina ashobora kuba ateretana n'uriya mupasiteri muvuga ngo musengane urumva twe twamwitaga pasiteri ati kuko no muri telefone ye harimo rekodi yagiye amutereteraho ati kandi n'Imana yaranabinyeretse yazibwiwe n'iki ati n'izo rekodi naze nabaje Vestina Vestina na wari warabimubwiye nyine mwaraganiye kuko twarasenganaga oya wa muhanuzi w'umuhanuzi yego kuko twakundaga gusengana cyane umuhanuzi abibwira umubirigi umuhanuzi abibwira umubirigi umubirigi nawe ntago yihanganya ahise agenda abibwira Yerise ahita bikoze aramubwira Terese ko numva ibintu bitari byiza uriya mudamu ko numva yagiye avuga ko wanamuterese Yerise ntago yampamagaye nk'umuntu w'umukristo yampamagaye n'umujinyi arambwira ati ni gute ufata umuntu ukura hano ari nge wamusengeye naramuvanye hanze warangiza ukamufata ukamushyira abandi bahanuzi ibyo bintu wabikoze kubera iki ndamubwira rero wimbwira nabi icyo gihe namvuye mu butayumve ku gusenga ndamubwira umudamu yambwiye ko akeneye umuntu basengana sinigeze mumuha ahubwo namuhaye nimero yaramwihamagaye ati hari n'ibindi bintu numvise bitari byiza ngiyewe ninsanga ari kwenda kwirukana ku iseta ndavuga nti nta kibazo ariko nari maze iminsi ndose nabyo ndavuga nti nta gitangaje kirimo ubwo nyine birasohoye ntabwo yihanganye ahise ahamagara umwe muri komite ati wa mudamu hari amagambo numvishe atavuze ari meza ndashaka ko dukora komite tukamwirukana hariya umuntu yahamagaye simuvuga umuntu yahamagaye amugira inama aramubwira ati rero ntabwo ari ngombwa ngo tumwirukane ahubwo twamwicaza tukamubaza impamvu byabaye ate ati sawa uwo mugabo nawe ahita ampamagara arambwira yari umugabo muri komite nyine ahita ambwira ati se ko numva ko bashobora no kukwirukana ku rusengero byagenze bite mwakoze ibiki ndamubwira ariko rero ibintu Eliza ajya gukora ni amafuti nimba mfite n'ikosa yakampamagaye numva ni n'ibintu bindiye mu mutwe ndamubwira reka nkubwire ntabwo ari ukuvuga ko Elize ntazi ibibi bye cyangwa ntazi amakosa yankoreye ariko nareka kuba ameza kuko nanjye nta muntu nigeze muteza atarambwiye ngo azakwirukana ku iseta kwa kabiri ushobora kuba ubyiteguye ndamuhita mubwira nti wibuka ko hari umudamu yasohoye mu iteraniro akamwirukana nk'imbwa kandi ari umuntu usenga mu iteraniro rya saa sita ngiye nansohora kuriya yasohoye uriya mudamu atanyegereye nkambwira ati biranze igendere akankoza isoni muri buriya buryo ngiye byose nzahita mbishyira hasi ubwo wahise uri muri komite wahise umubwira bya bwa busambanyi bwa Elize urihuse cyane yego muri komite urumva twari turi kuvugana muri kuvugana wabimubwiye kuko ibyo wamubwira ushyira hanze ni ibicyo wamubwiye ntabwo ni nabimubwiye nyine namubwiye ko hari ibye nanjye nzi tuziranye kuko yari yamutumye ngo arahita anyirukana dusubiye inyuma damuru Elize yajyaga babuza kujya mu bahanuzi ababwira ngo abakozi b'imana bagomba kwirinda abo bakozi b'imana bari nk'abandi abantu rero Elize yavugaga ngo tutagomba kujyamo kandi natwe twaramwumviraga twaramwumviraga pe kuko yari yaradufashe amaraso ariko najyaga tubwira ati nimujya muza hano mujye mwemera mbakurura amatwi ati kuko nyine tubita gufata abantu amatwi nanjye icya mbere umuntu bita Pastor Mignone numvaga ntashobora kujyayo Apotre Mignone Apotre Mignone we ngo ni ibintu bizwi ko akoresha imyuka mibi ngo nubwo aha abantu imiceri ibitenge ngo abari kugira ngo abihomeho
akamuvuga cyane manza ntateranuro ryo kwa kabiri atamuvugagamo avuga mbyone umuntu bitagitwaza sindana hakandagira sinamuzi cyakoza nyamubona kuri YouTube ati gitwaza gira imyuka mibi ntimukagiye abantu bagiye ni bande muze mbasengera uyu korode nimba ari korode nimba ari pastor korode nimba hari benshi simbizi ntago mbizi abagiye muze mwihane cyane korode mu bidu ntago mbizi yava pastor korode byo si ntumbaze ati mukagiye wagiye nazi imbere tumuze ati wagiye ninde bakagira gutya muri korode mu bidu kogeye nta rusengero narifite muri Kigali ni korode ndaho imana mu bidu ntago mbizi wasangaye nawe kabari kwikuramo nta kibazo ati rero nimukaje aha naha mutsengereze neza ati wapi bagira imyuka mibi barangiza kubibashyiramo mukaza ngo nyibakuremo yego tukamwumvira nyuma rero ibyo mwapfuye niho ndamwiyageze ibyo bintu rero byaje kubaho ahagarara mu rusengero umunsi wa kabiri nta nubwo yihanganye ngo hashyire ukwezi cyangwa icyumweru nkuko nihanganye nkabika ayo mafuti ye ngo ntiyegeze yihanganira iryo futi nakoze yahise agarara mu iteraniro rya saa saba kuwa kabiri ati hano hari umuntu nashatse kwirukana arananira aravuga ngo ni mwirukana azashyira umuceri hasi azamena umuceri hasi se naragusambanyije naraguterese atari ko hari ukuntu yazanye anterete azana amagambo y'uburaya mu rusengero imbere y'iteraniro ati ndamwumvira ndamukurura ati numva ntabwo arimo neza atari ko ndagira ngo mubwire ngo mwihanangirize Kwa kunda bavuga. Sinjye kubeshya none nicaye nahise ngira ngo. Naratitiye niba ucyo kukanda ari gutuvuga uti "Shauri nuriye." Ariko nihagararaho nk'umuntu ndakomera. Nta muntu wamwiteraniro wamenye ngo ninde. Ariko nyine bumva ko mwihanangirije. Uwo munsi yari yizaniye amazi. Kukizaniye amazi kandi waracuruza. Ndacuruza. Yari yizaniye amazi kuko nyine urumva. Ibintu ntibimeze neza. Ntabwo bimeze neza. Isosi yari yamenetse menshi. Isosi yari yamenetse menshi. Ntibikomereze. Urumva? Ndatengurwa navuga ati "Nayo amazi ubu ndacuruza uyu munsi." Yamanire umva irengera umuntu amazi narayacuruje saa kumi. Banda yamaze saa kumi n'ebyiri agitangira gusengera abantu akunda gusengera abantu saa kumi n'ebyiri saa kumi n'ebyiri gutyo ko abadamu bahari nabo bakitotomba urumva ngiye niyo akunda kunsengera ngiye nabaga ndi no muri bizinesi abadamu yajya asengera abantu hakiri kare tugataha hakiri kare ko tuba twavuye kure tukavuga mujye mwihangana ati niko umwuka aba yanyoboye twavuga bwije pe abantu bantera ko mantere ngo natahaga ryari ngo nijoro iyo umuntu abonye akazi aragafatirana kugira ngo abone amafaranga cyangwa abone uko ubuzima bukomeza ushobora no gukora ijoro n'amanywa kugira ngo ubone inyungu nyirizina mwatahaga ryari kuwa kabiri hari igihe twatahaga na saa saba pe z'ijoro harimo abagore n'abagabo se koko n'abana n'impinja ubwo se mwumvaga mutekereza kweri wagira ngo sinzi pe wagira ngo usimbure cyangwa ni imyuka ntabwo mbizi baricaga bakarambye bamwe bakanarara bakanasasa bamwe bakazana n'ibyo kurya bya ninjoro si ku kidendezi se kidendezi cyahehe ariko tukabi noneho ariko agakunda gusebya abantu b'imana cyane ngo abahanuzi ngo simbemera ngo uzahanura hano ngo nzamucecekesha ariko tukavuga kubera icyo akunda gusebya abantu ariko urumva muri komite munegura mukuru ubwo urumva bari nka perezida wanyu ntabwo mwamunegura ngo mubimubwire twinjiramo nyirizina amaze kuri uwo wa kabiri ucuruje amazi uyashoje amazi uyamaze amakarito y'amazi uyamaze ni iki cyabayeho kuri uwo wa kabiri kuri uwo wa kabiri narihanganye turasohoka nka komite twivamo nyine mwaricaye na komite ntabwo twicaye twagiye hanze yasengera abantu hari ukuntu mwasohoka n'uragasohoka hari umuntu twavuganye kuri telefone w'inshuti ya Elize arambwira ngo nta komite Elize agira iyo komite uvuga uyikura he wowe twari duhari kubera navugaga ati komite yahana irenga ihaguruke nanjye ngahaguruka ati nanjye mba ati nuriya abaha amazi birazwi batahabasa none se we nta komite avuga ngo naje kumutumira muri iyo komite hari ikiganiro akoze avuga ngo naje kumutumira muri iyo komite ngo ngira numve mvuge nawe yiyumvemo Elize hari ikiganiro yakoze nyuma yaje kugisiba kivuga ko hari umugore waje ari indaya arishugamami mu rusengero nyuma yaho uwo mudamu ko ari ikigusha ari abazimu yaba ari wowe yavugaga cyane ninjye yavugaga ko yashyizeho n'amafoto yanjye amafoto amaraho igihe kinini amafoto niyo yanzengereje bigatuma tunarigana
Ayo mafoto rero yaje kuyashyiraho byagenze bite? Baza ngo byagenze. Ariko utarajya kure cyane. Utarajya kure cyane ngo tugere no ku mafoto no byo kuregana. Icyo gihe uvugana na niyo komite mwavuganye iki cyangwa se n'icyo gihe twaravuganye urese asoka avuga ati ninde wakoze ibi bintu bibazuri ndavuga ati ko se ko yavuze umuntu wamuterese hari umugabo utereta undi ndavuga rero mu byukuri ibi bintu nge nawe byabayeho ariko bimaze igihe ariko nago na umenye hanze na umenye muri komite kuko urumva byari byarangiye nange numva mbabaye numva atagakuye gukora ibyo bintu abivuge mu itorero aravuga ati ariko nawe koza amakosa ntago ibintu yakagombye kubikora mpamva koza amakosa aba yaduhamagaje tukareba igikwiye ibi bintu ntabwo ari byo bavuga ati ibi bintu ni shua ndavuga ati ni shua pe kuko hari ibintu bya mari code byagiye bisigara muri telefone yanjye ibyo bintu bisigaramo rero ntago nari nzi ko kazabivuga gusa impamvu ntabisibye telefone yanjye nuko yari ifunze nkimba narabisibye tujya nko ku ruhande turabyumva turi abantu nka babiri ntabwo ari komite yose ariko aho mwabyumvanye nabo muri komite nabo muri komite bumva ko umuyobozi w'icyumba cy'amasengesho umuntu ukomeye mukiranutsi Afrika y'epfo nabo nyine cyo kwitembera nabo nyine bahise bagira amatsiko baravuga ati se ibyo bintu bibaho cyangwa urabeshya nabo nica ntago mbeshya gusa nyine ndumva ari nk'isi ngwiriye ariko nduba bibabaje ntacyo bitwaye yego barazumvise record mu gitondo babyukirayo babiri kwahirize bajya kumushaka bamugatira rwose wahemutse ntabwo bira bintu babivuze imbere y'itorero ati ibyo binteregara beshya ntibyabayeho bahita bamugatira ati none se ari kumwe nabo baracyaduhakanira duhe kuri record uraziba ndaboherereza ariko urumva nashakaga ubumwe ntabwo nashakaga ko ibyo bintu kugira ngo babumvishe ko bihari mwiyunge nyine kwiyunge basi nanyirukane nabwo basa nanyirukane ariko atavuze ngo anyirukanye hari ikintu namukoreye barazifata barazimwumvisha akemara kuzimwumvisha umugore baramubwira ati uri kubyumva ko ari wowe atarabeshya ibyo ntago ari byo umwe muri barabwira ati wavuze ko wamusabye akakonutse ati urabona ngiye nasaba uriya mugore ati waramusabye atumva record ko atari wowe isi yawe ati ntacyo ngiye sinshobora kumusaba imbabazi bamarije gusohoka ajya ku ruhande arampamagara nangwa ati vesti karame ushobora kuma record zose wamfashe tuvugana arerize ndamubwira mana yanjye ko numva ibintu bigize intambara izo record zose nazikuranye yaraguhamagaye ndamubwira rezo record mu by'ukuri ntazo mfite gusa hari ibintu by'ibice byajya bisigara muri telefone yanjye ariko ntabwo ari uko nashaka kuzifata telefone yanjye yarapfuye pe sinabona nuko nziguha ndaziguhane bibaye ngombwa ko nazigwa ariko ndaziguhane ngo okay ngo noneho ngiye mu mategeko arazimpesha yavuze ngo mu nkiko ngiye mu nkiko arazimpesha ndavuga ariza kubigira intambara ngira ngo ni imikino hagiye kuba nka saa tanu saa sita ngiye kumva abantu bakuri riba ya gikondo barampamagaye niwe mukesha imana vesitiri na yego hari umuntu ugushaka hano kuri riba ya gikondo waza mukareba icyo yaguhamagarije ndabaza ninde ati ni runaka numva umutima urandije ndavuga se uyu mugabo yagiye kundega iki imana yanjye mbitekerezaho ariko mpita mpamagara umuntu ndamubaza ko wa mugabo yampamagaye ampamagaje kuri ribu ubu ngubu haba ari ibindi bintu yaba yanshyizeho ubu ni utabe ati banza ubitekerezeho mbitekerezaho ndamugana ndavuga nti natike mfite ati tike ndayiguha ni sawa ndongera mbitekerezaho ni gute umuntu agiye kundega akaba ari kumbwira ngo arampatike yabuze ubu yampa ngo nyagure ibiraya abana kuri ribu ni kwa muganga uwo ni umuntu waguha akaguha tike niwe wa Elize niwe wabwiraga ngo arampatike kuri ribu ni kwa muganga kuri ribu ni ku rusengero ndavuga ntizi n'ikindi abana bari ku ishuri ndi mu rugo n'undi mwana mutoya ntabwo nabona ukuntu nza ngo byari bigeze nka saa munani nabuze ikintu nakora ndangije bati sawa agenda azitaba ku wa mbere nari manutse n'umujinya ahita afata amafoto yanjye no kuri YouTube Isaro TV yashyizeho ya foto yafashe yahise ashyiraho ya yindi nabuze umwana
Nino kurira shaho. Yego. Abari yashiraho. Uyu mugore ni ndaya yaje kuyoberanya mu rusa ibintu byinshi. Abantu benshi barazibonye zo foto. Yego. Abantu baba Kristo babibonye nibo bampamagaye. Umwana yagiye ahubwo umwana bwa mbere yari ari gukora etide. Ari gukora devare ahantu kuri telefone y'umubyeyi y'ishuti yanjye. Abagiye kuri YouTube bahita babibona ko bari basanzwe bajya he? Kwireba kuri YouTube. Kureba kuko arasanzwe tujya kumureba ngo ase ari gusenga. Bahita babona icyo kiganano cyo cyishe. Abana bahita bamwataka. Ati reba mama wawe, reba mama wawe ni ndaya aho muba barabafasha. Umwana yaje ati nge sinzasubira kwa runaka. Atuzi uko bari kubeshya ngo baradufasha mu mama wanje. Ngo yagiye gusenga pese ko mbonuje unonomera ati singi kuri YouTube nagiye aho ndavuga ni mama yanga hasi umugabo yabitekerejeho ndaceceka nyimara guceceka rero narategereje mpamagara komite bamwe muri bo ndababaza yego ndangije kubabaza barambwa ati nato twabibonye turamuhamagara ngo ikiganiro gisive arabyanga kumbi kiganiro gishyizeho ngo kubera umujinya w'iki ngo kuko nitabye uwo munsi kuri rimwe wanze kwitaba ndavuga se umunsi umwe nitabye umuntu nushobora no kumutumiza kabiri atarabona umwanya ngo yitabe ndangije ikiganiro nkibonye numva kirandiye numva kinci intege numva kiranshishenze numva ndavuga ngo uyu muntu umukozi w'Imana koko ubu si nayo byo ngo ngiye gusenga uyu koko ni umukozi w'Imana nahise njya kuri ribu ya gahanga mbagisha inama oya hari umpasteri wa mu Ruhengeri negereye ndamubwira ndandikurira aransengera arambwira ati ibintu rero ntabwo byoroshye njya kubaribu bakugira inama njya kuri ribu ya gahanga barambwira ati rero ibintu nimba yabikoze koko akaba yari yaguhamagaje kuri ribu ya gikondo emera wita bari bujya kumurega narahageze hageze abaribu barambwiye ngo rero ngo uyu mugabo aragutumije kwa gatanu ngo none ngo ubonye agushyize kuri YouTube ngo uritabye ndamuhaza se ikosa rikosozwa irindi ikosa yampamagariye sindamenya n'irya riryo none we ahise akora iki ashyira kuri YouTube mbona ko aho harimo tena ndatuza ndavuga ariko ngiye ndashaka kumurega nirirwaho umusurira ntibakwakira ntibanyakira saa kumi warambwa ngo genda ufate ibyo bintu bishyire kuri memory card ngo bizane ngo tubirebe ndavuga ko mugira wa yareste hano mwagiye kuri YouTube yanyu mukabirebe ngo genda ubizane nta mafaranga nari mfite iyo genda hamagaye umuntu anguriza 3000 njya kubikuraho ngo memory card ya 5 n'ikijego cyangahe cya 500 amatike nari yari bunsubiza we ngo nkora iki ngitangaho bakoreraho ibyo biganiro bibanza no kwanga kuvaho pe bimbere bambana bibyanga kuvaho ngeze amahirwe mbona birahavuye nkimara kubibaha bati ngaho genda uzaze kwa kabiri ibyo jo ntibanyakira kwa kabiri barabanza baramutumiza aho kugira bemere murege barabanje baramutumiza baravuga ati none se uyu mudamu aje gukoreka nawe ngo wamushyize kuri YouTube ariko se ntabwo ibintu mwabirangiza mukiyunga ndamubwira Elise wambabaje ibintu niba tubyatangira muri komite nkubwira ngo twiyunge bikanga ugakomeza kuvuga ngo ibintu ntabwo ari byo wanshyize kuri YouTube ugamije iki nk'umuntu w'umukristo ndamubwira nababaye icyo gihe barabahuje taraduhuje muri ribu nababaye ntambabazi nguha kuko wambabaje reba abantu 2000 ngo barangije kureba iki kiganiro urasubiramo gute kugira ngo iki kiganiro ibyo washyize mu bantu babikuremo ndamubwira nti cyakoze imbabazi n'ukuri bubanze ukajya gukora ikiganiro kivuguruza icyo wakoze ukanasaba n'imbabazi imbere y'umugore wawe na komite ndakubabarira Elise ngo sinshobora ribite mbwira ngo ubwo nyine niba mwanze gusaba imbabazi ngo hereze uwo mwana mu rugo tubafunga ndavuga umwana nuwanjye mudufungane nta kibazo batiseko ibintu byanze tugumaho ndabarega ndashaka kumurega barongera twinjiza mu kindi cyumba bati umusaba ni imbabazi navuga imbabazi ntabwo aragahato aranduta ndusha n'imyaka n'ikirenzeho andusha n'ubukristo kubera iki yagiye kunyanika gutya njyewe nta hantu niba iyo record narayihaye umwe babiri we ko atagiye abihereza ibiganiro abantu batatu bane akaba yakize ku isi yose ndavuga iki noneho yanancuruje n'ikirenzeho yashuruje yinjije ngese ndi bishyimbo cyangwa ndi umuceri aravuga ati sawa ndashaka kukurega ati ntabwo ndega ahubwo ngiye ndakurega ndavuga ngiye naje hano nje kukurega
kubera iki ntari bukurega umuri baravuga ngo ubwo nyine kubera ari bo babanje hano mbere ngarakurega ndavuga okay nandega ngumaho ariko komite kamamagara ibyo bintu mubyihorere mubyihorere mureke kuregana mureke kuregana ndicara ndiyumva avuye uyu mugashura kuzisubiraho uhita umwana ku mugongo ndamubwirize ntago dukwiye kuburana muri libo nk'abakristo reka dutahe tuzabivugana uko utekereza umutima wawe nange nkatekereza uwanjye tuzongera twihuse ngeze nko kwanze bahita bampamagara bahita batwinjiza mu kindi cyumba ibi bintu ntabwo mushobora kwemera mukiyunga ndavuga na po natanga ikirego nta kibazo bisobanura narisobanuye iryo jo navuye saa sita z'ijoro kuri libo kuko nageze mu rugo umva navuye saa tanu nageze mu rugo saa hafi saa sita libo risobanura ndisobanura kuri libu impapuro turazisinya nizo mpapuro ubwo niba data dosiye barazifite ndangije kwisobanura ibyo nisobanuye ndabisinyira nibyo natanze nk'ibimenyetso ndabisinyira aragenda nanjye ndataha ntegereza ko libu izaduhamagara wapi ntegereza ko izaduhamagara ikaduha ubutabera reka reka nagiye kubona mbona mu kundi kwezi mbona kubisaba ikindi kiganiro akimara gukubita ikindi kiganiro ikiganiro akubisaho yahise afata ya mafoto ampagurutsa mu rusengero ngo natire icyaha cy'ubusambanyi abishyiraho ndi kuri mikoro akimara kubishyiraho ndi kuri mikoro yongeraho andi magambo nahise numva neza neza isereri imfasha ndavuga se ubungubu amuhohotera ndavuga se ubungubu ko nanze kuguma mu kabari ngo ngiye mu rusengero ubu ngubu ko nibyo naboneye mu kabari ahubwo atari nabyo mboneye mu rusengero ko mbona mu rusengero ahubwo mpuriyemo n'imbwa yiruka n'ibibi cyane ndavuga nti sha umutwara avuze ngo utarakubitirwa mu rusengero agera sinzu nk'izindi sinzu nk'izindi ni inzu nk'izindi kabisa ndazengerera birumvikana ndazengerera buri kintu nakora navuga rero inzego zo hasi kanzireke nahise njya hedikota icyo gihe nta n'itike nari mfite nanone nayigurije umudamu inshuti yanjye musigira telefone mo ingwate ya kimihurura nagezeho baranyakira njya kuri resebusiyo baguha ikadi kuri resebusiyo barongera bampa izindi tariki zo gusubirayo ndibuka namanza nasubiyeyo ku itariki 14 ugeze kuri resebusiyo kimihurura wagiye waranditse ikirego cyangwa oya naranditse nanditse ibaruwa nabi barambwira ati na bintu ntabwo bisomeka barambwira ati katwandikira baranyandikira barambwira ati nitukwandikira nta resebusiyo tuguterera muri icyo gihe waregaga iki wari uri kumurega naregaga ihohotera kuko yari yamuhohoteye cyane ubwo ibya mbere nabyo warabigaruye cyane naregaga ko yamuhohoteye ngaceceka yarangiza kongeraho kugira gute kumuhohotera nshyira kuri YouTube ibyo muri studio warabivuze kuri nibyo nibyo najyaga kumurega kuko urumva nagize umujinya ashora intoki mu gitsina narangize umujinya ndavuga umuntu nagiyeyo akenera kunsambanya ndabyanga naragiye ngiye gukizwa ndihangana igikomere ndakigendana agiretseho no kunshyira ku karubanda ngo ngiye ngo naramuterese kuko yashyizeho ngo umugore ngo yaranterese ngarantere ngo ndamwumvira naramuterese kandi yashatse kugusambanya naramuterese n'amabanga namubikiye numva umubabaro uranyisha naramuterese ntabwo ubu koko tuzasengerayo ndavuga sinzongera noneho kujya mu nsengero pe ribi ikirego yacyakiriye hashize iminsi baramutumiza bakimara kumutumiza yaraje arisobanura numva muri barampamagaye ati nyine umuntu wamagaje Nsengimana Elise yari yitabye ariko twagiraga ngo mwumvikane musabane imbabazi mu mategeko ndavuga nti rero ntago mbizi ndaceceka ngo ariko numva muri bashyizeho ngo ariko ngo nimbo bishaka ndavuga nti oke mubwire ngo numva Nsengimana yize ku ruhande numva aravuze ngo ariko mubwire ngo nimba bishaka nimba atabishaka dukomeze utambasubiza ati oke dukomeze kuko nahise musubiza birangiye ikirego baragikora ngo arega gufungana ntago ari ngombwa ngo kuko ngo nyamwe ngo n'amagereza ngo arimo abantu benshi ngo yaruzuye ari nde bivuga ibyo muri bo umugenza cya kimwe umugenza cya kimwe umva ni ya prosedure yo guhuza abantu ni ariko numvisha umugabo afite amarere kandi ukuri nkuzi mu mutima koko ndavuga nti ngaho mwihore dukomeze haje gushira ukwezi kurarangira kukimara kurangira ndavuga ariko ubundi ubu
Pe mbuze ubutabera amafoto aheze kuri YouTube mbuze ubutabera burundu ya cyakigano cyakiriho bikiriho namafoto bikiriho nyura hantu dore hantu mu rusengero wa mbese umva bikomeye bikomeye ikintu cyaje kumbabaza ni ikintu kimwe kugira ngo mpite nshaka nimero y'umuvugizi umukuru wa RIB hari umudamu ari wanyemereye akazi atarabona ayo mafoto arangije aricara aho ati umugore ntazantwarira umugabo wungi Shuga mama zantwarira umugabo ahagarika icyo gihe naje narakaye n'umubabaro mbwira Imana ngo mana nuko uhemba ko nzi ko ntigeze njya kwiyoberanya ngo mvuge ngo ndajya mu byaha no gusenga wa mana we nukubera iki ibintu bikoze ndatuza bwarakiye mu gitondo ngo uzateke n'ubundi njya kuri nyimara kuyuguza oya bwarakiye mpita mpamagara umukuru wa RIB umukuru umuvugiza hari umukuru wa RIB umuyobozi mukuru amahe umuvugizi wabagwahe umuvugizi murangira bitiye arambira ati noneho icyo kirego ni ndugifite nshaka nimero ye nshaka amazina ye yo ufite kirego waramubonye mu gitondo twahurire umuvugizi ati twahurire nkimara kuhagera narahageze nkimara kubonana n'umuvugizi iminota 5 ikiganiro Eliza aramaje kugisiba ata Eliza taje se ntabwo bahise bamutumiza bamutumije mpavuye ariko bamutumije amubwira tugira hano ikiganiro wagisibye ndavuga tubwo ikiganiro nagisibye noneho wenda hari numva numva imbaraga ziraje ariko urumva ko harashize ukwezi ukwezi kandi byari byubwo cyakimaze hameza ngahe abiri uje ubona n'umuvugizi mwaganiriye iki wamubwira baraganiriye arambwira ati se byagenze bite ndamusobanurira nange kumusobanurira ndamusobanurira arangije ndamubaza ijambo namubajije ko numvaga mbabaye ndamubaza senye buriye hari ukuntu ngiyewe nakwisobanura nibura kuri YouTube ngatanga ikiganiro ko ndeba nange bindenze ibyo uyu mugambi aje kunkorera arambwira ati nyine ubwo nyine urahitamo biterwa n'ibyo ugiye kuvuga ndavuga imisawo arambwira ati ngaho genda tugiye gushaka ukuntu tubyohereza hehe mu rukiko babyoheje mu rukiko hashize nk'icyumweru kimwe gatoya bagutuma kuri RIB kimihura ugiyeyo uhavuye gatoya Eliza bahise bamutumiza nawe yahisaze wabwiye n'iki ko Eliza bamutumije cyangwa wabwiye n'iki ko ahageze yagiye yakoye kuko yarahageze barabimbye yahageze uhari yahageze ntare ko iyo uri kurega umuntu akagira baraguhamagara bahita bambwira ati rero tugiye kubyohereza mu rukiko tugiye kubyohereza ku mushinjacyaha Damuru hari umuntu umwe mu YouTubazi wahuriye na Elize Kimihurura ariko sinshaka kumuvuga hari umuntu YouTubazi wahuye na Elize Kimihurura kuri RIB headquarter hari mu kwezi utekereza kwa 10 hari mu kwezi kwa mbere hari mu kwa 11 twaritabye mu kwa 12 kwa mbere n'ubundi kuri 10 mu kwa mbere njye aregeze cyero wabyibuka wiseka uri buka papa king aregara naze cyari kimihuru ariko uzi ikintu cyane imbaraga cyo guhamagara umuvugizi umunsi bafata uriya mugabo ngo nibishaka ni nibishaka teoje nagiye kuri YouTube nsanga bamufunze mita mvuga ati nanye ndongera nshaka nimero y'umukuru w'umuvugizi ni muri icyo gihe ndakubwiza ukuri ni muri icyo gihe rwose uko bwanyuma njyayo nagiyeho bwanyuma mperuka kuri RIB ku itariki ntibuka niba ari 7 zo kwa mbere yego ubwo bohereza dosiye mu bushinjacyaha bayohereje mu bushinjacyaha ncika intege amafaranga yaramaje kunshyana n'umushinjacyaha nari mareje kugira gute gucika intege numva nanasaze numva ibintu by'Imana nanabiretse nanabivuyemo nabivuyemo rwose natanye no kongera kwinywera icupa ndavuga ibi bintu rero nta bibazo nigeze mpura nabyo bimeze gutya ahubwo ndumva nabireka nta bantu bagisenga umuntu ubundi Imana niba izaguha ubugingira buguha mbese wababaye bikomeye cyane ariko wajya bamamagara abantu twasenganaga ntuzacika intege gyuza tujyane nanga ahubwo ati shamu byihore nuko atarimo hanyuma turihuse ugenza cyaha Rwanda Investigation Bureau dosiye yawe bayikiriza ubushinjacyaha ariyo parike igeze muri parike parike baba baraguhamagaye parike barampamagaye hashize igihe mbona byarananiranye ariko barampamagara barambwira turugiye turubushinjacyaha ngo niba ari ahantu nawe nkunda kuyibagirwa ibisororo gatawa oya
hano usa nkujya kimi usa nkujya hano usa kumurindi usa nkujya kumurindi nyarugunga nyarugunga hari dosiye yawe tubona ese uyu muntu mwasabanye mbabazi byararangiye cyangwa ndamubwira rero ntabwo yigeze ansaba imbabazi cyangwa dusaba imbabazi ahubwo byigabaye byabaye imbaraga nkeya n'ubushobozi no kurera abana no kugira ute ndangije nsa nk'uwicaye ariko mu byukuri nta butabera nigeze mbona arambwira ati ese ati aza gutumaho rero avuga ati rero ikirego turacyagifite kandi kirakomeje atubwo rero tugomba gutuma he senga imana yerize akaza kwisobanura senga imana yerize yaragiye ari soba baramutumije aragiye urabizi neza kwagiye yo yagiye yo kuko nagiye nese nyuma yo sinagiye yo kureba impapuro bamutumirijeho nagiye yo ndangije nsangamo yatanze namazina y'abantu ngo bamurwanye ibyo agomba kwisobanura ngo muri basenganaga ngo basenganaga bari muri iyo komite kuko baba babonye bamuhanye yanze kumva bahita bibura se aratatana ajya gusengera ukwe nkuko nubwo rena nacitse intege nanjye sinigeze nicara gusenga nanjye nagiye gusengera aho mbonye abo bantu rero arabatanga ngo nibo bamurwanya ngo impamvu bamurwanya ngo baramubeshyira ngo ibyo mvuga ndamubeshyira kandi ngo none impamvu mubeshyira ngo nabo bani ngo bantuma nta muntu wantumye kuko nta muntu wamutumye kuntereta ugeze mu bushinjacyaha bwa Nyarugunga umushinjacyaha mwavuganye iki yakubwiye iki umushinjacyaha yanyeretse impapuro yasubije nizo yasinyiye arambwira ati se turaragira dosiye urukiko cyangwa biragenda bite ndamubwira ni nuko yiregera urukiko nyuma yuko dukoranye ikiganiro nawe ndetse Elize ku munsi hirya y'ejo yakoze ikiganiro avuga ko ibya korode ariwe giye w'abantu bumve ko ari giye korode avuga ko iby'umugore wowe Vestina ngo babyihore ngo kuko ngo yarakureze muri parike ari wowe na Elize ninde warize ubi yarandeze dosiye iri mu rukiko yarandeze se mpamagara umuvugizi kandi yanandeze avuga yuko ari iri mu rukiko ni yanjye dosiye iri mu rukiko ni yanjye warize Elize urega Elize yihubwo yagarukiye kuri Libo iyo wagarukiye kuri Libo birangiriraho ari nawe mpamvu nahise nanga kujya ku nzego zo hasi nkajya hehe kuri headquarters nyuma yaho ndagira ngo turifuza kumenya uyu munsi Elize agaragaza ko yagaragaje ko uri indaya n'ikigano turanagifite twebwe nubwo yaragikuye ariko twe turakifitiye uyu munsi wa none agaragaza ko uri indaya we wifuzaga ko ubutabera bukurenganura mu buhe buryo bufunga Elize hari indishya guha washakaga iki nashaka ubutabera buriya hari ubutabera bitewe n'ibyo waregeye nibwo butanga iki nibwo umucamanza niwutegeka umucamanza niwutegeka niwutegeka gikwiye kuko yenareze kuko mbabaye cyaya gukoreye kucyaha yankoreye ariko ntabwo nzi ngo hari ingingo ibigena yego niki damuru ndumva turi hafi yo gusoza mbere yo gusitwa dusoza ikiganirize yakoze yata ku muvugizi wa Libo abantu kuko umuvugizi yavuze isaro musesenguzi mukuru pastor koze mukanya mwa muncakira amazi na uyu munsi wa none madamu dusuye inyuma Elize ku itariki enye z'ukwezi kwa kane umuvugizi wa Libo Dr. Murangira Bitseri yavuze hara bahamagaye Libo yahamagaye abanyamakuru hari hafashwe abapfumu bagaragaze bafite inzoka bafite ubunyamasyo hanyuma yaho umuvugizi agera no ku bantu basenga abahanuzi bashuka abantu mu buryo mwe cyangwa hari ibindi bintu bashaka avuga kwitwa Miravumba avuga na Elize isasobanuka nyuma yaho aravuga ati na Isaro ati nka Isaro TV ntawuri hano atesa ari hano mu gitondo byuka kamera ntabwo ari mu gitondo muwo munsi tariki 3 z'ukwezi kwa kane 2024 ikigano cyabaye ku manywa mu mugoroba wa joro niba tari 3 niba tari 4 kamera barayiteye Elize aravuga ngo murangira tseri wowe ndakurega ndakujyana mu nyiko ndakurega iwavugiye cyano wagize gute ibintu nk'ibyo so turajya ngo dusobanure abantu rero ko badukurikira na kuri zigano aho byaturutse kugira ngo Elize umuvugizi wa Libo avuge cyano y'Isaro TV byaturutse ku kirego cy'uyu mudamu madamu hanyuma niki wifuza ubutabera bw'u Rwanda ko ariko harakanaho ngaho bavuga ayo macano bo yose bakayarondora akavangwa ni ya ngo ni Isaro TV
umunyarwanda aciye umugani ngiyo jugunye we hehe hari mu giburu ushaka kureba ikivumbuka mu ikibwejwi oh ibyo niho byivuge ku bwejwi ushaka ushe kureba ngo ikivumbuka umugani ko bawo cyane nana subwo ntaga ari nge naciye uwo mugani cyavumutsamo ntibakibonye mu bihuri kibwejwi n'icyuba mayaho ribu yaragufashije ubugenzo cyane damuru ubugenzo cyaha bwa headquarter bwa ribu bwaragufashije urumva ko na dossier bayoherije ubutabera uzabona n'icyo wabwira ribu muri aka kanya abanyarwanda bafata ribu gute ribu ni nziza ndayishimira cyane yego ntabwo igitererana abantu bayiganye kuko baramfashije pe bakimara kumfasha ari amafoto yerize yaranze kuyasiba ariko ribu yaramfashije irabikurikirana umuvugizi waho abikurikirana bahita babyohereza no muri parike numvaga kuko naburanaga na Elize nkabona ngiyewe ndi hasi cyane nkabona bitavana kuno kubera imbaraga avuga ko afite imbaraga nkumva ntago bizakunda ariko nkiringira imana yonyine nkavuga ngo mana nzi ko ushobora byose kandi nzi ko utajya ushigikira ibinyoma ukuri kuzajya hagaragara ariko ngiye nimuwe no gusenga nkumva ko Elize twahura tukabirangiza Elize ntajya hanwa Elize icyo yavuze ngo ni iki ntabwo ajya ava ku ijambo ari mu mafuta ari mu binyoma ni wa muntu reka mubaze wenda dusa nk'abagana ku musozo ibi bintu urabivuze uvuze uburaya Elize yagukoreye agahinda yaguteye ibintu bishobora kukuviramo na depression uyu munsi ntugikunda gusenga watakarije icyizere abakozi b'Imana ibintu uvuze umugore wa Elize utekereza ko ari ubyakire gute Ha umugore areza arabyakira nk'uko abizi. Uzinshura namuhenda henze ngo basi duhura mpuza n'umugabo dusabane imbabazi. Arabizi neza. Akabyanga. Yageranye akanambwiragerega madango nawe warabyivugiye mu rusengero ngo nimukazajya mureba abantu. Barangije kubashyira hanze ngo mubigarame. Ndamubwira sawa. Ubwo nawe yari yakwisesha ugama mimi. Mita cyakoze ne nti sawa. Ubwo bigaragare ko mbese umugabo ntakose afite. Ati rwose. Urakoze. None se madame, uyu munsi wa none turimo turagana ku musozo Elize abantu bagufata nk'umukirarutsi, nawe yavuze ko atajya akora icyako nta n'icyamugusha mu buzima bwiwe. Wowe abantu bashobora kumva ko urimo urabeshyira Elize ari ukugira ngo umwifotorezeho, ari ukugira ngo umuharabike, cyangwa se twe turimo turavuga gutya bashobora kuvuga ko tumuharabika. Uyu munsi wa none bizera iki ikimenyetso simusiga? Ari wowe na Elize mu rukiko cyangwa muri parike ni wowe wareze Elize byo kubanza tuzaba tureme ikaze oya ni njye wareze Elize urasaba iki abantu Elize asengera bamuyoboka abwira ko ari umuntu ukora ibitangaza ubutumutanga nyuma yo kubona ibyakubaye ubwo yenda ubutumwa ntanga abantu benshi banteye amaboye Rwanda yawe wa mugore we wa kigore baranuka ariko nibashaka yumva ukuri kuba ikinyoma kirubakika ukuri iyo kuje kuragisenya kuko aba yarangije kububakamo ikinyoma kugira ababyumve biragoye ariko umuntu wese ushishoza nabanza byumve ko muri uru Rwanda hari abapasiteri benshi haraho nagiye nsengera beza cyane batari na Elize Elize nta hantu tuziranye mu rugo ni mu ruhengeri njya numva ngo we ntazi ni wabo twahuye dusenga ntazi ni nyungu namukeneragaho kuko nari nkeneye gusenga ahanga hanice bajya bavanga Imana izamana mbona babite muri comment ntabwo Imana izamana kuko Elize naramwihanganiye bishoboka kubashyira ku mugaragaro Imana ntabwo izamana Elize nawe ukurara kuzaho yicaye kuko ko nari natese ngo nakoze icyo cyaha kuba yenda nari kugikora nawe ngaceceka si ibintu bigaragara erega ntabwo Imana yanga umunyabyaha kandi ntabwo vuga ngo nimba warabaye inda cyane warabaye umusambanyi none se basi reka nemere ibyo byaha byose banshinje nari ngarutse mu rugo ngira ngo mbe umwana mu rugo none se nari ngiye yo ngo turyamane cyangwa nari ngiye yo ngo dusengane kubera iki babona yuko mubeshyera nta ntibabone ahubwo ibyo akora umuntu ashobora kwibaza dusoza kuko utabitse ibanga rya Elize waguterese wagusabye ngurampa nabishatse ukamenera ibanga uwo mudamukazi w'umuhanuzi nawe akabibwira umubirigikazi nawe akabibwira Elize kuki bitabaye hagati yawe na Elize muri abantu turi abantu abahanuzi b'ikigeni bari igihe yabona ikintu agahita gukomeza akubwira ati hane dore uyu mugabo rwose njye nabwiza gukuru uwo muhanuzi bitewe n'ibyo yari amaze kukubwira bitewe n'ibyo yari arangije kumpanurira mubwije ukuri abadamu tugira ubumwe bimugira ariko byari njye nawe uramutse iyo uza kuba Elize agusabye ukamuha kuko yari yagusabye wari kubwira uwo mudamu ko wahaye Elize
nta no kumwaturira gye nanga icyaha cyane nta no kumwaturira pe se nkubeshye nesko Arizona namwaturira icyo kindi uko waturereze ko hari umuntu mu technique niwe mudamu ari gukora niba ari gusenga no gusenga niba ari kujya mu kabari no kujya mu kabari wari kumubwira uwo mudamu terize yaransabye naramuhaye nari kumubwira ati rwose nsengera Imana imbabarire naramuhaye cyacu musaba banu mukunda technique Afrika y'epfo no guheheta no gusaba muzarya umwungu musibi bamba ibyo uyu mudamu ndumva bitarika kereka umugabo uzamushaka Pastor Giste wabyumvise nk'umusesenguzi umbishi inkuru inkuru wayumvise dore nahangaha byahereye Damuru ndumva twasoza ikiganiro ndumva twasoza umudamu tumushimiye Damuru n'ubuhe butumwa wowe ubwira abantu umusesenguzi mu kanya reka rero nsubize abantu banditse muri komanteri banuka bambwira nabi bavuga ko mbeshye uriya mugabo uriya mugabo ntago mubeshyera ahubwo nibashyire mu nyurabwenge bajye bajya gusenga bashishoje n'abagabo bafite abagore bajye babohereza kuba pasiteri cyangwa ku bantu bavuga butumwa babanje gushishoza kubera yuko bazajya batera ninda bagira ngo ni izabo nge nabashije kwibohora ndabivuga ariko hari uwo yabikorera ntanabivuge nge nabivuze kuko nari mbabaye agakiza akanansubiza inyuma akanangusha ariko kubera Imana yo mwijuru nimba nubundi ndu ubugingo izabumba kuko sinigeze nteshuka ku Mana ngo mvuge Imana ni nyabinyoma ahubwo ndabizi yuko mu minsi ya nyuma ngezagara no kwitugu by'abapfapfe kavuga ndakubwira wa muntu wemi imbara gusengetse nk'Imana yirize ugakira cyangwa akagusengera Imana ikaguha amafaranga ntabwo arereze wayaguhaye igihagara ku bitugu by'abapfapfa yaravuze ngo nimwanga kunkorera mukiranutse nzahagara no ku bitugu by'abapfapfa mvuge nimba arahagaze ku mupfapfa ikavuga igakora ntabwo bivuze kandi umukristo yego nicyo nabashimiye madamu Vestine Mukeshimana siwe watwihamagariye nabihamagariye ntabwo twari tukuzi twebwe urumva ko dosiye imaze igihe kirekire cyane mwagiranye ibihe birebire cyane mushwana ku rusengero muri Ribu Gikondo Ribu headquarter cy'imihurura uhamagara umuvugizi urumva mu rukiko mu bushinjacyaha hose ntabwo twari tubizi nyuma uratwihamagara wari wabonye twakoze ikiganiro ubwo yatakaga umuvugizi wa Ribu mpoze ikiganiro nibwo wampamagaye urambwiye ati nahamagaye n'umunyamakuru w'Urugero TV ntitwabashije kubonana yaraje arambura turaburana ariko ati Pastor Claude jyewe mfite ibintu biri mu mutima wanjye ndifuza gukira uyu munsi wa none watanga telefone yawe niba ari ngombwa kugira ngo abantu bashobore kubusobanuza uburyo mwe cyangwa se ubundi kuko twebwe ntabwo turi ubwiru ntabwo twashyira kuri kamera ngo tukubuze gutanga telefone yawe hari umuntu ushobora kukumva uragira uti nabuze akazi kubera Elize hari umudamu wari ugiye kuguha akazi abonye ikiganiro ko Elize yakwise shugamami yakwise indaya akwima akazi kugira ngo utaza gutwara umugabo uyu munsi wa none watanga telefone yawe kugira ngo abantu bazamenye ukuri hari umuntu wagira gutya akavuga telega urumva wakora iki mu buzima bwawe ushoboye iki kugira ngo usenye Imana utuje telefone yawe telefone yanjye kwitanga ntacyo bitwaye yego kuko ndabizi hari n'abazajya bamamagara abandi bantu kandi bambwira neza nta kibazo ndabyiteguye yego ni kagaya telefone yanjye ni 0728 20 21 16 16 turasaba aba banyamakuru bose baze kugushyiraho telefone yawe hari umuntu umwe mu bantu harimo umuntu kandi umuntu umwe yaravuze ngo Imana iguha ubuntu bukaguha abantu bakaguha ibintu tubashimire mwese rero yari Ikaze TV Rwanda Ikaze TV Rwanda Imanuro TV mwese tubashimire rero abadukurikirana kuri izi cano mwese uyu yitwa Mukeshimana Vestina mwumvise umubabaro n'agahinda yatewe na Senyimana Elise wiyita umukiranutsi wavuga ko nta kigeragezo na kimwe cyamufata ariko Elise reka tukubwire ngo nta uvuga ko adakora icyaha abayisi Imana inyakinyoma urwamere rwa Yohana ibice ngire ngo bice bitatu ku murongo wa 8:9 mwese rero turabashimiye kora subscribe like na comment kandi nyamuneka gutukana si byiza ahubwo tanga inama uvuga uti byari kugenda gutya ariko ntugatukane kuko nutukana icyubiba nicyo usarura murakoze cyane njye mwumva yari Pastor Claude Niyonzima kubwi Ikaze TV Rwanda Damuru kubwi Imanuro TV
hanyuma twa turi kumwe na Mukeshimana Vestina na Kagaruka Chau Chau. Murakoze. Murakoze cyane. Mumuhamagare mumuhumurize uyu mudamu kandi ufite icyo umurushije mwaganira ukamufasha Imana ibahumugisha mwese. Chau Chau.